Inshuti namwe bavandimwe duhura hano kuri studio umutware ndabasuhuje ani njye Delphine ya ndamutso turi kuganira muri uyu mwanya nkabangira ngo mbahe karibu hano kuri studio umutware kandi mbifuriza amahoro y'Imana kuri mwe mu kihaza ku nshuro ya mbere karibu karibu muze mwisanga hano ni mu rugo ni iwanyu ni iwacu ni muri salo ya Kanyarwanda mboneyeho no kuguha karibu wowe ukiza hano kuri studio umutware ku nshuro ya mbere kugira ngo uze wisanga kandi ntacyo witega nta mahwa tugutega ntuze nkukanagira ku magi uze wisanga ntabwo ukeneye kuza uvuga rumwe natwe ntukeneye kuba ufite ibitekerezo bimwe natwe gusa ukeneye kubaha buri wese usanze hano muri salo ya Kanyarwanda kandi nawe ukubaha nagira ngo mbabwire kandi ngo ntimwibagirwe kwiyandikisha kuri mwe mutari mwabikora mukanda hasi handitse subscribe share na follow mukandi nakukazogera kugira ngo mu gihe turi gukora ikiganiro live nk'uku nguku mujye mubimenya muze dusangire ijambo nkabangira ngo kandi mbabwire mwe mutabizi nanwe mumaze kubimenyera igihe cyose mutubona imbere y'izi kamera ndetse n'inyuma ya kamera tuje turi mukuri urukundo n'icyizere ibi tukaba tugira ngo mubikoreshe nk'umunzani mupima ibyo tubagezaho byose kandi mujye mureba mutatubembereje amure nayo ifite ishingiro niba birimo ukuri urukundo kandi ko mubyizeye nagira ngo kandi mbabwire ngo buri munsi mujye mureba niba hari ikintu ibyo tubagezaho bibamarira nanone kandi nagira ngo mbabwire ko tutari abere dushobora kubaha ubumenyi butuzuye cyangwa se burimo amakosa ariko nta na rimwe tuzabikora twagambiriye kubapfunyikira amazi akaba ari impamvu tubizeza ko igihe twabonye ko twabahaye ubumenyi burimo amakosa tuzajya dufata umwanya tuyakosore ku mugaragaro nk'uko natwe tuba twababwiriye ku mugaragaro namwe kandi mushobora kudufasha gukosora aho twaba twibeshye mukabitubwira ku mugaragaro ikintu cyose mubona kirimo itekinika amakosa uburiganya cyangwa kibateye urujijo mujye mubitubwira tubikosore mwebwe mutazi uburyo mwatugeraho ndagira ngo mbabwire mwatubona kuri www.akadomoumutware.com kuri website y'umutware studio ni www.akadomoumutware.com mushobora no kutubona kuri info@umutware.com kuri email info@umutware.com cyangwa kuri telegram @umutware studio hanyuma hano mu kiganiro cy'uyu munsi kiri cyo kuganira ku bikomere mushobora kutubona dufite email nshyashya ni email ni ivuga ngo ibikomere@umutware.com ni email yo kuganira ku bikomere byacu bijyanye n'iki kiganiro ndagira ngo mboneho n'aka kanya kandi ko kubashimira mwebwe mwese dusangiye n'urugendo rwo kwisubiza gakondo yacu mukomeje kudushyigikira mu buryo bwinshi butandukanye ntako bisa turabashimiye tubikuye ku mutima muri abagaciro cyane kandi twishimira gufatanya urugendo namwe ndagira ngo rero tuhite twinjira mu kiganiro mbahe karibu mwese turi kumwe abari kuri social media zitandukanye abari kuri YouTube abari kuri Facebook abari kuri WhatsApp mwese ndabasuhuje ndagira ngo ndebe abahazindukiye muri salo rwose ya Kanyarwanda umwamikazi Umutoni mukomere Remi Uwimana Momo mukomere cyane mwese na Academia mukomere cyane Major Zuzu mukomere mwese twishimiye kubana namwe n'abandi mwese mukiri mu nzira turabashuhuje kandi tubabwira ngo ni karibu muri iki kiganiro cyacu mumaze kumenyera iki ni cya kiganiro tuganira ku mateka yacu tuganira ku bikomere twatewe n'amateka yacu cya kiganiro kiba buri cyumweru cya mbere cy'ukwezi ku isaha saa 12 ku isaha y'Ikigali ni wa mwanya rero nkunda cyane ni wa mwanya twese tubona turebera hamwe uru rugendo turimo tukemera hamwe ko amateka twaciyemo atandukanye cyane cyane ashaririye yaduteye ibikomere bitandukanye ariko tukanemera ko umuti ariko tuwufite hano rero tuvuguta umuti tugakorerana umuti hano dufite ibisubizo rwose kandi nk'uko dukunda kubivuga
gukira no rugendo ntago umuntu ntago ari nk'igisebe umuntu yakomeretse uhita ushyiraho igipfuko gashyiraho kadake bikabirarangiye ibya bikomere bitagaragara byo mu mutima cyangwa mu mutwe cyangwa muri roho biterwa nuko gwese abyumva n'ibya bikomere bitagaragara kubikira rero ni urugendo kandi twabonye ko kurufatanya ari byo byoroshya kwagukira kwacu rero ndabakiriye ngira ngo mbabwire ko uyu munsi muhishiwe nk'ibisanzwe ngira ngo nanabo bifurize umwaka mushya muhire muri iki kiganiro cy'ibikomere cya mbere cy'umwaka 2022 ndagira ngo mbanze nakire abatumirwa dufite babanze babasuhuze mbere y'uko dutangira ikiganiro karibu karibu muri studio mutwibwire bamwe dufite abashyitsi dufite n'abasangwa byose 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 turabifite karibu umwamikazi Olivier Jean Vanier wanze suhuze ndabasuhujije mwamikazi Delphine n'abandi batumirwa turi kumwe ntaza baze kwivuga ndasuhuza abo turi kumwe bose abanyarwanda aho muherereye ndabifuriza umwaka wo gukira umwaka wo koroherwa niwo mwaka mbifurije dukomezanye ibiganiro murakoze murakoze cyane umwamikazi Olive ndagira ngo twakire umwamikazi Brigitte ijambo n'ibyanjye uri kuri mfite agapfukamunwa mwamikazi Brigitte sorry yenda bashuhuje murakoze mwamikazi Delphine shuhuje mwe mwanyakiriye shuhuje abanyarwanda bose batwumva kandi bari bukurikira iki kiganiro nongeye kwifuriza buri wese umwaka mushya muhire yewe amahoro wo gukira ibikomere no gutera imbere murakoze murakoze cyane umwamikazi Brigitte umwami Anastase nawe ijambo n'ibyawe suhuza murakoze cyane umwamikazi Delphine ndasuhuza cyane abanyarwanda n'abanyarwandakazi aho batwumva by'umwihariko nongere nsuhuze cyane aho turi kumwe muri iki kiganiro umwami Olive n'umutumirwa wacu Brigitte nje muri iki kiganiro mfite ibyishimo by'uko tuje gukemura ibikomere komora ibikomere by'abanyarwanda ubwo rero ndizera ko tubugira ikiganiro cyiza kandi nifuriza abari bukirebe kuza kuryoherwa n'iki kiganiro murakoze murakoze cyane umwami Anastase ndabashimiye mwese abame abikazi mwitabiriye ubutumire bwacu mwaje kudufasha gukora umuti n'iby'agaciro cyane kandi turi bugira ikiganiro cyiza dukunda rero kuvuga nta dukunda kuvuga kuri ibi bikomere dukunda kuvuga ibibazo bitandukanye dukunda kuvuga tugira insanganyamatsiko zitandukanye uyu munsi rero turaganira tuvuga ngo ese ni gute dufasha abacu gute dufasha abacu bakomeretse kandi natwe dukomeretse cyangwa twarakomeretse ni ikintu dushobora kuba tudatekerezaho cyane buri munsi ariko buriya uburyo iyo ukomeretse uburyo wumva uburyo ubona uburyo wenterive na uburyo ufasha abandi mu bikomere byabo bitandukanye n'umuntu udakomeretse rero hano uyu munsi turaganira tuvuga ngo ese ni gute dufasha abantu ni gute twakira ibikomere by'abandi cyane cyane abo dukunda aba turi hafi abana bacu abavandimwe bacu abafasha bacu abaturanyi inshuti zacu ni gute dufasha abo bantu dukunda abantu baturi hafi ni gute tubafasha mu bikomere byabo mu rugendo rwabo rwo gukira ibikomere kandi natwe dukomeretse rero nshimiye abami n'abakazi turi kumwana mu kiganiro baradufasha kumva iyo nsanganyamatsiko no kumva uko twabyitwaramo kuko hari igihe iyo tumvise ibikomere by'undi cyangwa iyo tumvise urugendo rw'undi ntagumenya hari igihugira ngo ni wowe wenyine icyo kibazo ufite nogira ngo ni wowe ufite izo ngorane zitandukanye wenyine ariko buriya hari byinshi duhuriraho hari byinshi biba bisa hari byinshi
nakwigiraho hari byinshi wanyigiraho nicyo dushaka gukora uyu munsi ndagira ngo rero dutangirire ku mwamikazi Olive utubwire ni gute utubwire kubyerekeye ibikomere byo mu bwana cyangwa ibyo twakwita mu ndimi z'amahanga childhood trauma nk'ibikomere abantu bagira ari abana cyangwa mu gihe cy'ubwana bwabo ugira ikintu bitubwiraho karibu ijambo ni rya mwamikazi Olive urakoze cyane umwamikazi Delphine nongeye kugushimira rwose ubutumwa wampaye nkaba nabyitabiriye kubera ko jyewe ubu ngubu nkora no mu bana bafite ayo ma iryo hungabana baba baratewe wenda n'ababyeyi se cyangwa baratewe n'abantu ku muhanda bahita cyangwa se ubundi aho bihera ni cya gihe nyine ababyeyi baba bari kukumakinga bari kugukora ubwo rero nk'iyo umwana cyane cyane aba yari mu nda ya mama we ahangayitse ahungabanye na ubwe ibyo bintu byose biragenda bikishyira kuri wa mwana kubera ko tuzi ko iyo umwana ari mu nda uko abayeho ibyarya ibyanywa biba bikuvuyemo wowe rero bivuga ko n'umutima wawe uko ugenda utera umwana arabyumva rero iyo umutima wawe utera nabi ukaryama nabi ukarara nabi ukaba wenda waramutwise wiruka iryo shyamba kubera ko hano turi kuvuga mu kibazo cy'abanyarwanda ibi bikomere byose byinshi byatewe n'iyi ntambara nimba rero waragiye mu ishyamba uhangayikishijwe no kubaho ariko utwite n'uwo mwana utazi uko uri bumugaburire utazi uko ejo bizagenda amabomba kubita uryamye utaryamye urara ugenda murumva neza ko uwo mwana navuka azaba afite ihungabana ridasanzwe niho hahandi usanga umwana ahora arira noneho abantu bakavuga ariko uyu mwana bitebye uyu mwana yahanzweho nyine yarangaje yacu y'abanyarwanda ese uyu mwana bishoboka bite ko ahora arira ariko nicyo ngicyo ni za trauma ni ryahungabana ridashira rikomeza riza ku mwana nirishira rite rero kubera ko wowe nk'umubyeyi mu gihe uhungabanye utameze neza ufite ibyo bibazo bikuraza amaso ntusinzire iyo uri kumuhibera murabona ahantu aba ari ku gituza aba yumva umutima wawe ukuntu udunda kwa kundi rero umutima wawe udunda wiyitsa udashobora gufata umwuka neza bikukira muri wa mwana iyo umuhetse bakora ko ababyeyi b'abanyafurika baheka abana ku mugongo umutima wawe n'ubundi aba wumva udunda icyo gihe rero ihungabana aba rifite ariko kenshi cyane cyane kubera ko wowe ubutazi ko ari uko bimeze ntabwo ushobora gukontrola ubwo buryo uhumeka kandi iyo ubizi hari exercice nyinshi ushobora gukora ku buryo ushobora mu gihe uvuze uti ngiye gufata umwana ukabyitegura ngiye kuba mushyize ku ibere ku gituza mu mugongo ukabyitegura mu mutwe kugira ngo uze kuba ufite ituze no ntumukukiremo bya bintu byose wikoreye mu mutwe mu mutima mu nda se hari nabo mu nda birya ugasanga byose bikukiye muri wa mwana ubwo rero akaba afite ihungabana watewe yatewe n'ibyababayeho mu buzima ariko noneho akongera n'ihungabana nawe ubwawe nk'umubyeyi umutera atari uko ari kubishaka me ntabwo ubizi ko ibyo bintu biri kuba ntabwo uzi ko ufite iyo efe ntabwo uzi ko ibyo bintu bindi biri kugenda byiyongera biri guterwa n'ihungabana we waciyemo kenshi utazi ko ibyo bintu bikuriho noneho nawe bikamukukiraho donc iyo ni hahandi rwose bebe akiri navuga ngo ukise zero kwa kundi nyine nta myaka nta ki ariko murumva ko bitangira kare noneho tukagenda tukagera mu myaka itatu ine itanu
ha handi umwana ahura ni n'ihungabana genzire hari iry'intambara ariko se mu buzima bwacu busanzwe umwana ahura n'ihungabana ryinshi cyane ukuntu umuvugisha hari ikintu njya numva ababyeyi bamwe bavuga bati njyewe ibyo uyu mwana nyizingiraho uyu mwana wagira ngo ni uruzingo amoraho ntabwo byumvikana ariko nimba umwana guhoraho ashaka buri gihe ko muba muri kumwe hari impamvu ese iyo mpamvu waba uyizi ese ni ukubera ko wenda icyo gihe umutwite wahoraga wibaza utuzi bizagenda bite noneho akavuka nyine avuga ati mama atazansiga bimwe bavuga nyine ngo abana batinya ko babasiga murabona iyo bari gukina kickball kwa kundi wihisha ukagenda ukagaruka umwana rero we abakiri muri iyo faze niyo yaba afite imyaka 5 cyangwa 10 kubera ko iryo hungabana ryose ryamugiriweho rero we buri gihe agahora avuga ati mama atazansi none ugasanga umwana ahora kwizingiyeho ese uzi impamvu umwana ahora kwizingiyeho cyangwa uravuga uti uyu mwana ni debe simbizi rwose ibyo uyu mwana uhora nyizingiyeho bagenzi bawe nabo bakakubwira bati uyu mwana wawe ariko bitebye kuki umwana ahora kwizingiyeho ariko ntibakubwire icyo bishobora kuba ari byo ntibakubwire wenda aho bishobora kuba biva mugakura mugakomeza urugendo muvuga ati uyu ni debe ryanjye ariko aho ngaho nanone tuba tugiye muri indi hungabana murumva ko ni ibintu bigenda byiyongera uti se ni irindi hungabana gute ibintu byo kwita abana amazina atariyo iki kigoryi iri debe ryanjye ibyo bintu ku mwana ntago bimwubaka na gato uburi nanone ni ubumuhungabanya wowe ubwawe ubumuhungabanya utabifitemo izo intention atari cyo ugambiriye ariko ku mwana bimukoraho kubera ko nimba umwe umwiti debe undi ntumwiti debe umwana atavuga ati kubera iki njyewe banyita andi mazina nimba umwiti ikigoryi undi ntumwiti ikigoryi kubera iki njyewe banyita no mazina umwana arabyumva uko byagenda kose ugasanga arakomeza ahungabana noneho ibyo byo kuvuga amazina kwita abana amazina ntago ari ibibubaka kuko ko twabonye ko ijambo ry'umubyeyi riba rifite imbaraga zikomeye imbaraga nyinshi cyane ubwo rero imagine nawe nimba umwita ikigoryi cyangwa idebe undi muntu nabimwita azabyakira kubera ko azaba yabivanye mu rugo mu rugo niko bamwita nahura n'umuntu ku muhanda akavuga ngo amurebe kino kigoryi azafata ko ni ibintu normal kandi ntago ariko byakagombye kuba biri ubwo rero agakomeza ajya muri iryo hungabana murabona ko bihera ni nk'umurongo ukomeza iyo utazi aho ugomba kuhagarikira ubwo rero wenda twakomeza tukajya mu ihohoterwa ku bana ryo ku mubiri nka kwa kundi bavuga ngo bafashe umwana w'umuhungu bafashe umwana w'umukobwa tuzi ko mu intambara ikirangira habaye ibintu by'insinzi bakaza mu ngo bagafata abana b'abakobwa na ba mama wabo n'ababahungu byose ibyo bintu akenshi nka kera se wenda tuvaneho ibyo mu ntambara nka kera nk'iyo umwana avugaga cyangwa wenda na n'ubu ngubu biterwa nk'iyavuze ati kanaka yampohoteye hari umubyeyi uvuga ati ceceka ntukavuga ibyo bintu icyo gihe nawe kuri rya hungabana afite uba wongeyeho irindi hungabana icyo gihe ntago azongera no kugira icyo akubwira kubera ko yakugiriye icyizere avuga ati mama niwe ntwari yanjye noneho arakubwiye ngo umutabare uramucekesheje
ntushatse kumenya nuko byagenze aho ngaho ku mwana uba nyine umucekesheje mu buzima bwe bwose ofete nta kintu yongera kukubwira no kubandi ntago ababwira ahita bu mwana ufunze cyane ibintu byose akajya byibikamo kubera ko baziko icyo yazavuga cyose nta muntu uzemera ko ariko byagenze nimba wowe mama we cyangwa papa we uteme ibyo akubwira urumva yakirira icyizere abantu bo hanze ngo ajye kubabwira uko byagenze murumva ko harimo ikibazo noneho iryo ni kuhungabana by'umubiri ariko hari n'igihe ababyeyi banga kwemera ibintu nk'ibyo kubera ko nabo biba byarababaye noneho bakanga bakanga kubyemera kwa kundi nyine to be in denial uko nabivuga ngo ute mu kinyarwanda ukavuga bikakurenga ukanga kwemera ko ibyo bintu bishobora kukubaho n'umwana wawe bikamuba kandi kenshi yo byakubaye nk'uri umumama ntubivuge biragenda bikajya ku mwana wawe nyine bikaba bya bintu bisirikira buri gihe muri famiye bitavugwaho kandi bihari icyo gihe rero ari wowe ari umwana wawe mwese mwamuhungabanye ariko mutazi uko mugomba kubiganira ubwo rero nk'umubyeyi uhungabanye muri ubwo buryo ni ngombwa ko abana ubabwira ko nta na rimwe umuntu azaguhohotera ku mubiri wawe ngo riba ari ikosa ryawe ntana ibyo ni ibintu tugomba kumvisha abana kubera ko muri iyi minsi nabonye ko mu Rwanda cyangwa mu Banyarwanda ari ikintu naho gisigaye gihari ubundi babigira ngo ngo ibyo ni iby'abazungu kuba biba mu bazungu cyane ntago bivuga ko mu Banyarwanda bidahari ntago ariko se nimba bihari tubiganiraho dute icyo kibazo tukivugaho gute kugira ngo ntibyongere kuba ese iyo umwana wawe ashaka kubwira umufato serie cyangwa umugira umusazi hari abakubwira hano ko ari wambaye minijipe kuba nambaye minijipe se cyangwa umwana wawe yambaye minijipe bivuga ko umuntu agomba kumuhohotera oya umwana w'umuhungu baravuga ngo ntago biba ngo yangu ibyo ngo ni indwara z'abazungu ntago ari indwara z'abazungu n'abana b'abahungu b'abanyarwanda bahura nabo n'iri hohotera hari abagore bakora ibyo hari n'abagabo babakora ibyo murumva rero ko ni ibintu bitavugwa ariko byakagombye kuvugwa kugira ngo abantu batangire biyomore ibyo bikomere byose kubera ko nimba byarakubayeho ntubashe kubyakira ntihagire ukumva ntihagire ukwakira ntihagire ugufasha guterura uwo mutwaro urumva ko umwana wawe naza kubwira ko yahohotewe nawe ubwawe bizakugora bizagusubiza inyuma hahandi wari uri ubyakire uvuga uti uyu muntu ndamurangiza urumva uwo mujinya uhagurukanye nabyo iyo uhagurukanye uwo mujinya gutyo umwana aratinya agahita afunga kubera ko reaction y'abakubonyeho ntago abariyo aba ntago ari yakuziho nta nubwo abari yategereje abategereje ko umwakira ukamwumva neza ukamuhumuriza noneho ugafata action plan cyangwa se ukamubwira uti ibi bintu nanjye ndumva ntari kubyumva neza tujye kwa kanaka adufashe ariko yo nyine uri wa mumama cyangwa umupapa avuga uti kanaka ndamurangiza umwana ahita agira shoka akavuga ati data ntabwo nari nzi ko ari ngutya adahohotera umuntu atagirira umuntu nabi urumva noneho yaje aje kukubwira nk'ikintu ukamwagresa utipu ceceka ibyo se byakubaho gute nyine none se sinakubwiye ko nubundi ari byari kuzana kubaho cyangwa ariko wabaye
umwami kazoliva nkuroga yeho gatoya kuko mukanye turaza umwami kazi jite araza kutubwira uko kuno nyine ababyeyi ibyo byabo bigenda bigira uruhererekane ariko nagira ngo utubwire nko kubana ni nk'ibihe bimenyetso washobora kugira byerekana ko bafite ibyo hungabana by'ibyo bahuriye nabyo mu bwana ni nk'ihe myitwarire abana bashobora kwerekana ndese byiri kintu tubwira ko kubana imyitwarire kubana akenshi abana benshi baraciceka bya bindi bavuga ngo kwabana ngo ni kidume ngo ntango barigunga barigunga none ukaba wavuga ko si umwana aravuga ntago azikuvuga nibite umwana cecetse cyane cecetse birenze icyo gihe haba hari ikibazo noneho ukagira anabandi bana babandi nyine baza bakakwigungaho ntibarekure ukajya uvuga ariko si umwana bite icyo gihe nabyo ugomba gukora uko ushoboye ukamenya niki cyabaye abandi bana abenshi nabwo baba aggressive babana bahora barwana ukavuga ariko si umwana bite ahagiye arakubita ahagiye agakubita icyo gihe nabwo haba hari ikibazo ikindi kibazo gikunda kugaragara cyane abana banyara ku buriri burya iyo muri famiye hari changement cyangwa wenda bamugira iryo hohoterwa twavugagaho cyangwa se hari ibintu bitagenda ku ishuri abana bafite donko kuva nko kuri 5 10 banyara akenshi banyara ku buriri rimwe bishobora kuba aksida ariko iyo bibaye icyumweru kimwe rimwe icyumweru cya kabiri icyumweru cya ukagenda ubona bigenda byiyongera byanse urugomba kujya kureba nimba atari ikibazo cy'umubiri afite normal ariko ujye ubanza utekereza uti ese mu rugo biragenda ese ku ishuri biragenda ese haba hari uwamuhohoteye mu bundi buryo ese ibyo byose numara gukora checklist ubona ni uje no kwa muganga uvuga uti mundebere ariko akenshi rwose ikibazo cyo kunyara ku buriri kirahari abandi bana bazamutse wenda kuva nko ku 10 kugera kuri 18 ni babandi usanga nyine bibera muri chambre za nk'abari inaha muri Europe baba muri chambre pe ntavemo wageramo akaba yana gukubita ishoti ati uruje kumvangira mu cyumba cyanjye wenda abari muri Afurika nabo baba bigunze nabo baba ni wa mwana ubona nta nshuti nta sohoka nta ukabona nyine nta buzi ni nkaho nta buzima bumurimo nta ubu n'umwana ufite imyaka 10, 18 abafite activite nyinshi abafite uducuti twinshi afite telefone ihora isona rero iyo ubonye ibyo byose bitariho ujye utangira wibaze uyu mwana bite qu'est-ce qui ne va pas ariko nanone n'umwagarese ahubwo umubaze witonze cyangwa umubwire umubwire nk'uko mwe mwabagaho bidashaka kuvuga ko ariko agomba kubaho ariko kamubwira uti nge mfite imyaka yawe nari mfite inshuti ze n'izi twakoraga ibi n'ibi bite wowe ko mbona utajya usohoka bite akanyuma iki akandi kantu nashaka kongeraho wenda akanyuma nsoza ni nuko iyo ikintu cyo kwanga guha umwana wenda nk'umwana akaza akakubwira ati ndashaka kare ndashaka kumpobera ukabona umubyeyi ni nk'aho amwitaje bongeye ntago ngeye ibyo bintu ntabyo nigeze kubera iki se ngomba kubikora ibihe turimo biratandukanye wenda papa wawe ntiyabikoraga ariko wari ufite aba oncle wari ufite abatante ba nyogokuru ni bari benshi ariko ubu ngubu uroya amafamiye uriho nyine n'umuryango wawe nabo bandi bose rimwe na rimwe barashize ntabwo ufite cyangwa se ubafite bari kure ku buryo iyo aho hantu nyine ababura abashaka ko nyine umuha
nta wundi ni wowe bireba nta wundi icyo gihe rero yo ubimwimye nawe akazi kawe nk'ubundi ntago umwana agomba kukubwira ngo ndashaka kumpaka nta ndashaka ko umpobera oya na akazi kawe kumenya ko umwana wawe akeneye iyo kala na akazi kawe nicyo ushinzwe kuko umwana hari emotion hari amaranga mutima adashobora kuregra we ubwe wowe rero nk'umubyeyi wakomereka utakomereka ugomba kumenya kubimufashamo akabiregera kugira ngo ajye ku murongo nyine uri mwituze mu gihe rero utabishoboye hari terapi z'amafamiye zirahari nta cyaha kirimo nta soni zirimo nimba ubikora ugomba no kubikora kugira ngo mu muryango wawe kabituze mu muryango wawe ibyo bikomo ibyo bikomere byomoke mubashe kubana mwese mu mahoro murakoze Delphine nimba hari ikibazo wenda mwambaza yee ndagira ngo nkubaze nko kuri abo bana bafite iryo hungabana ritandukanye cyangwa bafite ibyo bibazo bitandukanye ubufasha ni ubuhe ufasha no buhe hari kintu uvuze ko nyina ababyeyi bagomba nyine kubareberera n'iki ariko se hari ubundi bufasha ni iki watubwira mu nshamake urakoze umwamikazi bo hari ubufasha buraharari bwinshi cyane cyane nk'iyo umwana atangiye kujya ku ishuri n'abandi akenshi barabibona aho ibintu bitari kugenda neza ni hahandi uzabona wenda baguhamagara ate se umwana wawe mu rugo bite se bigenda ngute hari igihe nabwo aba kubera ko wenda bayahinduye environment yahinduye aho yarari agera nyine mu yindi miriyo bikabanza kumugora nawe ugomba kumenya umwana wawe bite ariko ubufasha burahari hari nka hano muri Belgique hari ama ahantu henshi vrema washakira ubufasha kandi buri gratuit butagira icyo gukuta ubwo rero wenda ndaza kukubwira abari hano mu Bubiligi bakeneye ubwo bufasha bazatwandikire tubahereza adresse z'aho bagomba kujya gushakisha ntabwo umwana wawe nimba afite ikibazo ntabwo bivuga buri gihe ko agomba kujya ku miti agomba no hari n'igihe juste ari ukumenya ese iyo bigenze ngutya ni ngute njyewe ngomba kubyitwara kugira ngo ibintu bidasota ni ngute ngomba kubyitwara ni mu buhe buryo muvugisha ese akeneye iminota itanu yo kuba wenyine akashyira ubwenge mu bitereko tukongera tukaganira natangiye kumupokinga ngo bivuge umwana nawe abakeneye iyo liberite yo gushyira ibitekerezo bye hamwe ariko mugomba kugira ubufasha bubigisha kumenya ko cya gihe cyagese cyo kuvuga ati stop iyo umwana yarakubwiye ati stop ni ibintu ugomba nanone kurespekta kuko nawe arukwe nawe afite ubwigenge bwe nubwo bwose uri umubyeyi we ariko nawe aba agomba nyine gutangira kwimenya nawe ubwe kandi nawe ukamenya kubyubaha ukamwubaha urakoze cyane umwamikazi Olive kuri ibyo bisobanuro utubwiye ni mu ncamake birumvikana ntago hari ibintu byinshi cyane byerekeye ibikomere abana ibikomere by'abana cyangwa bahura nabyo mu bwana ariko numva umuti ari ugushaka abaganga b'abana hari abaganga bashinzwe ibibazo twakwita hari by'indwara zo mu mutwe by'abana cyangwa bijyana n'izo nayo mahahamuka y'amahungabana y'abana cyangwa yo mu bwana hari abaganga baba babishinzwe kandi nk'uko bivuze haba hari terapi cyangwa uburyo bwo gufasha butandukanye iyo uvuze ngujya gukira indwara arayirata iyo uvuze ikibazo umwana wawe afite abo babishinzwe abo babishoboye baragufasha numva ari bwo butumwa hari twadukuyemo no kuvuga ngo
umwana tujye dutekereza tujye tureba niba hari ikibazo niba tubona hari ikintu tudasobanukiwe abana tubiteho tuvuge tuti hari ikibazo gishobora kuba cyahabaye kandi tunagire na kwa gukomunika kwa kuvugana nabo no kubareba ariko urakoze cyane mwamikazi Olive ndagira ngo muri uko kwa turi kuvuga ngo tumenye kumva abana tumenye kubareba ndagira ngo umwamikazi Brigitte utubwire nawe ikintu bya bikomere byacu dufite bitubuza kureba kumenya ko abana afite ikibazo ariko na kwa kundi tuba nk'ababisiga abana hari niba ariyo mirage hari tubahasimbiza ndagira ngo tubwire kuri urwo ruhererekane rwihungabana karibu mwamikazi Brigitte jambo ni ryawe ye murakoze mwamikazi Delphine ngiye gushimira abo turi kumwe hano ye ku ibyo ndi bubaganirizeho nibyo bita intergeneration trauma kinyarwanda ye ni ihungabana by'uruhererekane cyangwa ry'akarande no kuvuga irihungabana ukuntu rigenda abasokuruza ababyeyi bikagera no kubana bagenda bariherekanya no kuvuga ikibazo ababyeyi bafite abasokuruza bari bafite bagenda babihererekanya ariko muri uko kubihererekanya ni akenshi hari igihe baba batarashoboye kubona ubufasha bw'ibyo bikomere ugasanga rero ingaruka bigenda bigira bigenda ni generation zikagenda zibihererekanya tugaruke rero ku kuri ru icyari cyo no kuvuga irihungabana ry'akarande umubyeyi niba arifite igihe cyose akaba atarigeze agira ubufasha bwo kugira ngo mbese icyo iryo hungabana rikemuke ni ukuvuga umwana abyaye hari igihe yenda ashobora kuba bishobora kugira ingaruka kuri uyu mwana kuko ndumva umwamikazi Oliver yabisobanuye ukuntu n'igihe utwite hari igihe ibyo bintu nimba utwite ibyo bibazo ufite ubihereza umwana utwite niba uri konsa ubiha umwana uri konsa ariko ntabwo yenda ibyo yabisobanuye by'abana genda jya ukuntu iyi generation yenda bigomba kugenda no kuvuga ngo ibi bintu akenshi biragenda ibi bikomere iyo bimaze kuva mu basekuruza baragenda bakabiha ababyeyi none bikazagenda bikagera kubana abo bana rero niba hatabayeho igikorwa nabo no kuvuga uko bagenda bakura bazongera nanone bihererekanye reka yenda turebe ingaruka muri rusange ni ingorane mu buzima kuko biragenda bikora ikintu cyo bituma abantu batagira baba bafunze batisanzuye baba bafite navuga ko igihe cyose nta byishimo bigira biba bifite bituma ugira ikintu kitaguha umutekano ibintu byose ukora ni ukuvuga iyo ufite icyo kintu nta kintu kiri kiza uha abantu muri kumwe impamvu utagishobora kugiha abantu muri kumwe ntabwo ari uko nawe ari uko ubu wanze kukiha ahubwo ni icyo kintu kiba kikurimo ariko ikintu kiza cya mbere ni ukuvuga ngo wowe banza wiyakire buryo umaze kwiyakira ni wo muti wa mbere numara kwiyakira rero ukagerageza yenda no kugerageza kuvuga kuri icyo kintu ikintu cya mbere wiyakiriye maze kwiyakira noneho iyo twiyakiriye muri ibyo bibazo dufite noneho tukagerageza no kubivugaho bituma bitagenda bigira amapfundo ayo mapfundo rero ni yayandi agenda akatuzirika yamara kutuzirika bigatuma n'abantu bagenda badukomokaho bose nabo twakomotseho nabo dukomokaho nabo tuza natwe ugasanga ndabaha nk'urugero nko mu babyeyi ababyeyi akenshi usanga ntuze uburere baciyemo ibyo bikomere baciyemo bagerageza nko bagira
nibyo bumva bagomba kugira guha abana babo kuko nta bintu baba bafite bumva bagomba kubaha uretse experience baba bafite ni yabya bikomere no kuvuga hari nk'igihe umwana ashobora kugira gukora ikosa yamara gukora ikosa ubundi buryo iyo umubyeyi abonye umwana agize ikosa haba ikintu cyo kumuhumuriza ukamwegera ukabanza ukareba ikibaye ku mwana ukamutega amatwi ukamwumva ariko noneho kubera cya bikomere ufite ababyeyi benshi hari ukuntu bagira brutalite uburyo yegereye umwana akegera umwana ukabona biramurangiranye ati baba we noneho birampitana ukuntu uyu mubyeyi yaje umwana none akagira ubwoba yagira ubwoba nawe ubwo urumva ni uburi kubi uhanawe akavuga ati hagira n'ikintu kiba umwana ahubwo ukabona agize ubwoba agiye kwisha ati noneho nibaza ati baranyica kubera ibintu byabaye icyo kintu rero approach duha abana bacu uwo mwana rero ukuntu wamwegereye ntahumure wamuhaye ntabwo wamwumvise igihe cyose mu mutwe we yumva yuko atigeze umubyeyi we ntabwo azafungura ngo akubwire ikibazo afite kuko igihe cyose uburyo umwegereye umutera ubwoba ntumuhe ihumure ryo kuba yakumva ko yakubwira ibibazo bye noneho tujye kuba abana ababyeyi n'abana tujye muri rusange rero aba bantu baba bafite insecurity nta mutekano bagira muri bo nta cyizere igihe cyose ikintu kibaye ubona bahora bari yenda mu gifaransa ibyo mu cyongereza ibyo bakwita self defensive no kuvuga igihe cyose umuntu aba arimo ashaka kugira ngo nimba hari ikintu kibaye nk'umuntu aramwatatse akumva ko ikintu cyambere agomba kugira gushyira imbere uyu muntu ugiye kunyataka nanjye ngomba kwirwanaho icyo kintu rero iyo umaze kukishyiramo biraguhungabanya kandi ugasanga ikintu cyiza nuko we byabyara kuremereye muri wowe ariko iyo wamaze kubyakira ukajya ubivugaho bigenda bigusohokamo gahoro none ugasanga muri wowe ugize amahoro ugasanga na kwa kundi wumva n'umuntu akwegereye aje no kugusuhuza ukikanga ukagira ngo ngende umuntu aje kuba yagukubita cyangwa yaguhutaza ukundi ntabwo ibyo bintu ntabwo aba ari wowe umuntu ufite icyo kintu wese ntuzavuga ati jyewe ugasanga muri sosiyete ibintu byo kugira ngo wegere abantu usabane ibyo bintu ugasanga ntabihari ariko kuba bidahari si uko ubyanze ahubwo ufite impamvu yabiguteye iyo mpamvu yabiguteye ugasanga yenda hari n'igihe wabaga ubikunda ariko ugasanga kubera rya hungabana ufite ukumva niba ugiye aho ngaho atari umwanya wawe ariko jye nabwira yenda abantu bari muri izo nzira uhumure kuko ibyo mu buzima bibaho izo ni ibintu umuntu agenda acamo ariko icyo navuga igihe cyose yabaye icyo kibazo wumva utekereza gutyo kwiyakira wamara kwiyakira turabanza tukiyakira twamara kwiyakira tukagerageza no kuvuga ukuntu twumva duhume ukuntu twumva tumerewe ibyo bintu rero niko tugenda tugira gute dupfundura ya mapfundo y'irihungabana reka noneho tujye rero ku rubyiruko rwo rurahakomerekera cyane impamvu rurahakomerekera bo batangira no kwinjira mu bintu byose bumva bishobora kubaha amahoro ni hahandi batangira kujya kuko bakajya nk'umuntu uze mu biyobyabwenge bakajya mu nzoga none ugasanga igihe cyose cya gihe ababyeyi bagombye kuba bicaye aho ngaho bavuga ati yenda tuganire ugasanga iyo ambiance hagati y'abana n'ababyeyi ntayihari ugasanga bagenzi bawe kwa kundi ugiye gusura bagenzi bawe muri kuganira igihe cyose ukumva udashobora kwicara ngo muganire ukabona ugatangira no ku bintu byo kumva ko uri guta umwanya ariko ntabwo uba uri guta umwanya ahubwo nta n'ubwo ari wowe kandi nimba wumva unameze gutyo yenda nko mu bantu mu buzima turimo uyu munsi ibyo bintu tubicamo kandi kubicamo ntabwo ari ukuvuga ngo jyewe ngo ubuzima bwarangiye ukuntu umeze ngo ntabwo nshobora kwegera abandi ntabwo nshobora gukora ibyo ngomba gukora ngo nta n'ubwo uyu mwanya ari uwanjye buri muntu afite uwo mwanya kandi uyu munsi ushobora kuba wumva umeze gutya ariko ejo uzaba useka
wasubiye kuri morale gusa ikintu cy'ambere gishobora guca aya mapfundo banza wiyakire nta kintu kibi kirimo kuba umeze gutyo ahubwo uvuga uti ibi bintu ndimo ntabwo ari genyine ntabwo uri wenyine kuko ibyo mu buzima abantu bose bagomba kubicamo kandi niba baciyemo ukaba wumva umeze gutyo ukaba wiheba kuvuga uti eh yarandangiranye abantu turagenda abantu babana n'umuntu yagira baba bahagaraye bari kuganira ukumva wowe uketse kwa abo bantu ariwe bari kuvuga ariko ntabwo icyo kintu uyu munsi tureba ukuntu duhaguruka angahe yenda dufashe izindi ngamba kuko ibiyenda nshobora kukubwira nshobora kuba nanjye narabiciyemo abaturi kumwe bose babiciyemo ariko ntabwo byaduca intege yuko tugomba guhora muri aya mapfunda tugerageza tuyapfundure upfundura rimwe ibindi bikagenda byipfundura ukazasanga aya mapfundo yose yavuyeho nkako akundi sheni yufunguye ntuze hamwe bihita biba automatic ikagenda yose ifunguka ya sheni ntabwo yari ikomeye urubyiruko rero ruragenda bikaba nk'inshuro eshatu kuko bo haba harimo cya kibazo no kuvuga abana b'urubyiruko abo twita abadoresa haba harimo muziko harimo abafite ya myaka y'abadoresa haba hari n'ubwonko butaragira butaraba developpe baba bari kurashinga no kuvuga mu bantu bakiri abadoresa hari ntuze hari ubwonko babutaramara ibyo bita ntuze front lobe y'ubwonko information shobora gutanga nizoje mfite undi nawe ushobora muzuza kushora kunkosora yendaho natanga information zitari nziza cyangwa zituzuye ubwo twakuzuzanya ubwo bwonko rero bavuga yuko abo badoresa buba butaramara kwidevelopa ni hahandi badashobora kugira gufata ibyemezo nyabyo ni hahandi bagira umujinya w'ikirandura nzuzi ni hahandi ubabwira inama bakazisigaho zibabwiriye none bagakora ibyo bumva bavuga rero ngo inshure eshatu baba bajya muri addiction habaho iyo byabwenge biragenda bikabatwara ariko muri uko kubatwara bakeneye bababyeyi babari hafi bagiye muri ibyo biyobyabwenge kubera bababyeyi nta kintu bafite bari kubaha nta muntu bafite uri kubafata akaboko ni ukuvuga n'ibikubita hasi baragerageza ntabwo waba wavunitse akaguru n'akaboko noneho ngo ujye gukurura umuntu uhaguruke umufate ni ukuvuga n'abantu babiri bose batari ntuze badafite uburyo bwo guhaguruka ngo bose bafatane ariko ikintu gihari nimba icyo kintu kibaye hari ubundi buryo ushobora gukora hari ugiye ushobora kuba wicaye navunitse akaguru ufite ukuntu ushobora gukurura ukareba ikintu uhagararaho icyo kintu uhagararaho rero ni kwa kundi wavuze oh nubwo navunitse nta kibazo ariko mfite ahantu ushobora gufata nk'ahagarara ahantu ushobora gufata ugahagarara wamaze kuri wowe kumva yuko wagize ya kuraje yuko wiyakiriye nubwo navunitse ariko ntabwo akaguru kacitse mfite ahantu nafata nkakurura nkahaguruka numara guhaguruka hariya none uravuga ute se byagenze gute utangiye kuvuga uko byagenze n'akaguru urahita ubona wa muntu uguha bande agushumika ya bande ibyo bya bande ntabwo ari ukuvuga ko wavunitse koko ahubwo ya trauma dufite nugerageza kuyakira ukagira n'izo mbaraga zo kugira ngo uvugeho aho rero niho dutangira tukagira gute ya mapfundo akagenda apfunduka gahoro noneho rero dusobanukirwe ese twabyirinda gute iri hungabana kuryirinda ni ukubanza kwiyakira kwanza nongere mbisubiremo iyo wamaze kwiyakira ukumva yuko ibiri kukubaho ntabwo wabaye ikivume ntabwo ari uko abenshi bajya bavuga ngo Imana yabahaye ibihano ariko ntikabeho ibintu nk'ibyo ngo tubiherereze ku Mana Imana iradukunda ubwo rero ahubwo ni ukuvuga ngo ibintu byo kwiheba ntabwo byagombye kuba ngombwa ahubwo natwe tukomeze tugerageze muri uko kugerageza nimba wamaze kwiyakira ibyo ni ibya mbere kandi noneho iki kintu nimba kihari ugatangira kukivugaho ntabwo byagombye kugira gute ni naho uzabona ubufasha wakivuze na n'umuntu yamaze kumenya ikibazo gihari n'umuntu uzajya kugufasha ntabwo azajya kwimajina hari ibintu umuntu ashobora kubona bavuga yuko ubundi
kugira ngo ubufasha ububone wabanje kwiyakira wabivuzeho habayeho no kugira no kwizera umuntu ushobora yenda kuba wakwegera professional abantu babishinzwe yenda bakaba bagufasha ariko ntabwo igihe cyose bitarakuzamo n'uwo muntu nta kintu ashobora kubikoraho. Umwamikazi Brigitte, nagira ngo udusobanure cyangwa utuhe nk'ingero nka zimwe zishobora kwerekana ko nk'ubuzima hari cyane cyane wenda nko mu burere cyangwa n'uburyo tubanira abacu abaturi hafi bishobora kuba ari nk'ingaruka zihahamuka nge mfite cyangwa narazwe n'ababyeyi cyangwa n'iki ni ibihe byerekana ko uko ndi kwitwara cyangwa uko ukuntu ndi kubaho ari rya hungabana nyine ryagiye urabona hari nk'ukurusha kubona nka bimwe aho zuvuga mu kanya ugasanga umubyeyi arikanga arikandagira akabijyana no akabiha n'abandi bana ni zihengero zindi wenda z'ibintu bishobora kwerekana ko ari ryahungabana ryabaye akarande muri sosiyete cyane cyane nko mu muryango nyarwanda. Hanyuma ongere unatubwire kuri uko kuntu iryo twise ipfundo rya cyangwa urwo ruhererekane rwahagarara. Ubundi ikintu kiranga aba bantu igihe cyose usanga baba bataye icyizere bakumva ko ibintu byose mu buzima bashobora kugerageza bakumva ko nta kintu cyatungana. Ibintu byo kubana n'abandi ugasanga akenshi hari n'ukuntu aba ari kumwe na mugenzi we ugasanga igihe cyose mugenzi we ntagira ikintu na kimwe kizima abona muri mugenzi we ahubwo muri mugenzi we agahora abonamo ibintu biri negative. Ikintu cyose ushyize aho ngaho aho kugira ngo icyo kintu acyumve cyangwa anagitekerezeho ati iki kintu kidufitiye akamaro cyangwa byibura acyumve avuga ati ibyo aribyo byose ntabwo bishobora kugira kurwanya ikintu. Hari igihe uhita usubiza ugasubiza utatekereje noneho abantu nk'abo bakunze kugira ibibazo muri mu mibanire yabo n'abandi igihe cyose bakaba biteguye bari tayari ikintu kibari mu mutwe ari ikintu kiri negative donc ikintu kitari cyiza. Noneho umuntu wese aba umwana b'umuntu mukuru nta cyubahiro bagira. Ikindi kintu gikunze kugira gikunze icyizere ntabwo bigirira icyizere cyangwa ngo bakigirire abandi ntabwo bagerageza hari igihe bumva ko ubuzima bwabarangiranyeho bakaneza bagasa nk'abifungirana ahantu muri box none iyo box nkaho bakumva ko ariho bafite umutekano ariko noneho hakaba nk'ikindi kintu gihari harabagira nk'abashoboye kugira kwiyakira cyangwa bakavuga iyo box hari n'igihe bashobora gufungura gutya yenda natanze urugero rwa box ni ariko ntabwo ari box koko ni nko kuvuga iyo umuntu afunganye hari nk'ahantu tuvuge uri mu nzu niba uri mu nzu wafunze inzugi wafunze amadirishya wafunze amarido igihe cyose ukumva ko nimba amarido afunze inzugi zifunze ariho ufite umutekano ariko ibyo nibyo wiyumvamo nta muntu nta kintu cyaguhungabanya kiri hanze iyo watangiye kwiyakira no kuvuga ni hahandi urugi warufunguye idirishya warifunguye urebye hanze bwa bwoba wari ufite ba bantu wikangaga ntabahari ahubwo noneho ukagira na kakayaga ugaga ugakenera na ya oxygene kuko wahoraga wifungiranye aho mu nzu. Icyo kintu rero akenshi ni ubuzima busanzwe umuntu wiyumva gutyo iyo twiyumva gutya akenshi uba wumva yuko ubuzima bwahagaze ariko ntabwo ubuzima bwahagaze ahubwo mu buzima umuntu muzima ibyo bintu agomba kubicamo niyo mpamvu irihungabana riragenda rikaguhindura mu bintu byose ariko muri uko kuguhindura ntabwo ryagombye kukugira imbata. Impamvu utagomba kukugira imbata ni ukuvuga ngo wowe hari ibintu byiza bihari bigutegereje ariko ibyo bintu byiza ntabwo bizaza ngo bigusange ahantu wicaye wifungiranye urafungura rwa rugi ufungura rya dirishya kakayaga kabanze kaza na za nyoni zishobora kuza zikaririmba
begi nyo niririmba neza noneho ahubwo ubona umuntu ati mukomere bonye umuntu aciye aho ngaho waheruka kuvugisha umuntu ryarise ati se amakuru yawe ati ngwino twicare ati tuganire ntabwo ari ngombwa ko ubwira umuntu ikintu cyawe giye wumva utaraba tayari ariko iyo umaze kuba tayari kubwira kandi si ngombwa ko ubwira buri muntu wari we wese kugira umuntu wumva mbese wiyumvamo wumva ushobora gufungurira umutima wawe kandi icyo kintu nimba wumva gihari yuko ushobora kugisharinga ni byiza wagisharinga noneho tuvuge ku ibintu dushobora gusobanukirwaho yenda ibi ngibi akenshi abantu z'abashakashatsi bavuze yuko ntabwo ari ibintu bigomba ntabwo ibi bintu ntabwo bigomba bihindura imiterere y'umubiri wacu ahubwo bihindura ibyo sinzi bihindura bigira bifite amahirwe menshi yo kutugira imbata nukuvuga nimba mvuze ngo rihindura imiterere y'umubiri wacu ni bya ndi bita DNA ngira ngo nibyo by'umubiri wacu nukuvuga irihungabana ntabwo bigenda ngo ritwinjire mu maraso ahubwo rishobora guhindura rishobora kugira imbaraga zo kugira ngo mbese zigire zihindure ku buzima bwacu icyo gihe ni hahandi tugira agahinda gakabije ugasanga abantu bagize umubyibuho ukabije uwo mubyibuho ukabije ukaba watuviramo yenda indwara z'umutima kwa kundi umuvuduko w'amaraso wirukanka cyane ibyo bintu bikaba byatutera yenda ntuze y'amasukari noneho ibyo rero ni ingaruka zitandukanye na ntuze bidashobora nta hantu bihuriye na DNA ahubwo icyo gihe iyo dutangiye rero kwiyakira no kuvuga ahangaha niho dushobora kubona ubufasha ubufasha uzabubona ari uko ibi bintu byose dushobora kugira kubihagarika iyi chaine turayishwanyaguza kubera twamaze kubyakira twabivuzeho tumaze kubivugaho ubufasha buzatangira ari uko twamaze natwe kubyemera mbese ni ukuvuga ko kugira ubwo ruhererekane za ndwara cyangwa bya bikomere cyangwa byahungabana bababyeyi cyangwa twe tugenda dusangiza cyangwa duhererekanya n'abandi bana n'abana bacu cyangwa n'abadukomokaho iryo pfundo kugira ngo rihagarare nuko uva muri nkuko wabyiranyije na box cyangwa n'uwo mwobo wifungiyemo ugasohokamo kuko utubwiye ko turi kumva ko hari nibo umubyeyi aba mu mwobo akarekanira kubyita umwobo ariko yihishe abaho arizore cyangwa yigunze va ko nawa mwana akura azi ko ari bwo kubaho ari bwo buzima ariko nkuko tubwiye ati ugahaguruka akava muri ya box kajya hanze wa mwana nawe aza iyo cano cyangwa iryo pfundo wisi pfundo nibwo rizacika riracika kuko n'umwana ubyaye akagusanga muri ubwo bwigunge ntabwo ashobora kugira rwa rugwiro rwo kujya gusanga abandi bana ngo bakine araza nanone akicara bwa bwigunge akaba muri bwa buzima ababyeyi babayemo ntihagire iki noneho umwana ahubwo ugasanga ibyo bintu habamo nabyita yuko umwana mu biragira biragenda bika imikurire y'umwana iragenda igahinduka none aho ngaho abana baragenda bakunze kugira ibibazo ubwonko bwabo kwidevelopa iyo wagize iryo hungabana cyane hari ibintu byinshi bitagira bidakora kuko igihe cyose haba hari izo ntuzi izo message ziri negative ziragenda zigasa nk'izigira nk'izivangavanga gahunda yenda zagombaga gukomeza iyo umuntu afite amahoro nta kibazo ufite ubwo umwana ni wa abana kenshi ku ishuri uragenda ugasanga umwana ntabwo ashobora ntibashobora iwabo ntabwo bamenye bya biryo bari bumugaburire ntibamenye amasaha umwana yo kuryama ntabwo bazi ko umwana akeneye kuryama amasaha ya naya uretse kandi n'abana natwe dukeneye kuryama ayo masaha igihe cyose ugasanga umuntu ahora ananiwe umwana utaryamye ayo masaha
tariye neza ku ishuri biragenda bihungabane aba niba abana bacira mama ntuza amasomo hagati kuko nta muntu yabonye umutera inkunga amubwira ati komeza amashuri yazanye ho mwaka mu rugo nta muntu wasanze abantu bose nta muntu ushobora kumukurikirana noneho natwe igihe cyose tukaba twumva yuko niba ubuzima bwacu bwararangiye aba hari ababyeyi baba ari nk'ahantu yenda nabigereranya hari nk'ukuntu ushobora kujya genda nko muntuze uri mu uri wagiye nko muntuze muri promenade ugiye mu ishyamba noneho hari bino biti ibi biti bigira bishobora kugufata bikaba byagutega bimwe byagufasha amaguru ibindi bigukuruye mu mutwe ibindi byafashe ku mwenda ibyo bintu nabigereranya n'iryo hungabana tuba dufite iyo byo bintu byagufashe ntushobora guhagarara ukomeza ugende ntushobora kugira gute ntushobora gukomeza gahunda zawe ikintu kizima ukora uca bugufi muri uko guca bugufi ukagerageza kuvanamo bya bintu byagufashe ku maboko ku maguru kugira ngo nutambuka bitaguteguke kubita hasi iyo waciye bugufi niho ushobora kugira gutekereza ibintu uri gukora noneho nabyemeye byafashe ku musatsi ubivanyeho bya bindi biri ku mwenda ariko noneho turatandukanye hari umuntu ibyo bizafata narangiza ryame hari ahubwo avuze ndura ati napfuye we atahantu ndahava gute njyewe nshimira uwo muntu wagerageze kugira gutekereza yicaye hasi ari guhambura bya bindi byamufashe ahantu hose kugira ngo ahagurukemo ibyo ndabigereranya n'iri hungabana ryamaze kutuzirika bikumva yuko ubuzima bwahagaraye ukumva ko nta kintu ushobora kongera gukora ariko niwigirira icyizere uyu muntu yicaye hasi yavanyemo bimwe byamufashe ku maboko ibindi yabihanaguye arahagurutse aragiye yabizituye wa wundi waryamye aho ngaho n'ikintu gishobora kuza inzoka ishobora kuza ikagusanga mu ishyamba insect zikaza zikagufata ntabwo ushobora kumenya ikintu cyakwatatse ariko uriya wagerageje natwe niko tugomba kubigenza tugerageze twiyakire kandi focus ni buri muntu wese abe atekereza ibi bintu nibyo igihe gitoya icyo nzi cyo igihe ngerageje kubivugaho hari ikintu cyahinduka noneho reka tujye ku ngaruka ingaruka bishobora kugira kudutera cyane cyane ku rubyiruko ngaruke ku ntuze ku rubyiruko urubyiruko akenshi iyo bakuze bagira ikintu cyo kugira cyo kwirirwa ashobora kugenda mujya mubona nk'urubyiruko akagenda yanze kujya ku ishuri yanze kugira ikindi akora yagira nko muntu uze nko muri groupe y'abana abana akabafata agatangira akaba yabakubita agatangira kurwana nta umwakuye nta wagize gute igihe cyose rero ahangaha ni hahandi umuntu abageze aho ashaka ubufasha kuko iyo utangiye kugira ayo mahane yo kugira kuba wakubita kuba wakwikomeretsa ahangaha ni hahandi ubukeneye ubufasha icyo gihe baranabivuga mu bantu bafite ihungabana yuko akenshi umuntu abakeneye hari nimero bajya batanga umuntu agahamagara ubwo bufasha ni ukuvuga ubu bukeneye iyo ushobora kuba wakwikomeretsa cyangwa wakomeretsa abantu muri kumwe ntabwo icyo gihe bigomba kujya muri rwa rwego rwo kuvuga ngo wiyakiriye uravuga icyo gihe habaho ubufasha bwihuta iyo nimero iyo bayihamagaye uwo muntu ni ukuvuga akeneye kugira ngo ashyigikirwe denja yose ishobora kumugeraho cyangwa undi muntu nawe yahohotera ariko bitamuturutseho urumva biba bigeze ahantu yenda bikagira bikamurenga ariko bikamurenga ari uko yabuze bwa bufasha bikagera ahantu nawe ashobora kuvuga ati reka noneho tugire turebe ikintu twakoraho noneho yenda nk'ibimenyetso rero dushobora kuvuga bindi uretse yenda abo barwanye ushobora guhamagara iyo nimero hari nimero batanga nizere ko ntaza kurenza ya minota ye wagira dusoreze noneho tubwira nk'ukuntu nyine nk'akajambo kanyuma tubwira ukuntu iryo pfundo cyangwa urwo ruhererekane
rw'ayo mahungabana agenda pa aba kuri generation abantu bagenda bayahererekanya uko ya twaya uko ya ayo mapfundo ya yagira ya twaya hagarika rwo ruhererekanirwa hagarara niba watusoreza tubwira ubutumwa hari kugira ngo ibyo pfundo kabisa twere gukomeza guhererekanya gutanga ayo mahahamu kaduha nabakurikiyeho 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 rakoze yenda utumenyetso nko mu bibandire yacu dushora kutwibonaho tukabona kuri bagenzi bacu yenda na tuvugaho nihuta rutwo nari ntararangiza habaho nk'ibintu byo kutabona ubuzima bw'ejo ntabwo ububona iyo wamaze kugira iryo hungabana ubuzima bw'ejo rwose uvuga uti nta kintu ndi kubona none hakabaho ikintu cyo kutagira icyizere ku giti cyawe cyangwa ngo ugire undugirire icyizere ubintu kumva mbese nta muntu se namwizera gute cyangwa age nakwizera gute ko buca byahindutse none hakabaho ibintu byo guhora uhangayitse akanaka rwukoze kagaguhangayika agahinda gakabije ntabwo kabura mu buzima bwawe hakabaho ikintu kigira ubwoba bushobora gutuma umutima wawe utera cyane ubwo bwoba buraza bwaza umutima ugatera ukumva umutima ugiye nko kuguhubukamo igihe yenda ibi bintu tubibonye ndumva abo bantu umuntu yenda ashobora gusobanukirwa cyangwa akabakira ubufasha noneho hakabaho nk'ibintu byo kugira indoto za ndoto zikubuza amahoro pe ukabyuka inzu ukaba wayizenguruka uvuga ute si bibaye niki ukajya gukubita ibipfunsi ahantu atigiye ibintu narose simbizi buri muntu wese ararota ariko indoto ndi kuvuga hano ni indoto zibazi akenshi zituruka kuri ubu kuri hungabana tuba dufite igihe cyose mu mutwe hakaza bya bintu bitari byiza ukumva nta kintu kiza gihari kwa kundi utiyakiriye kwa kundi nta kizere wigiriye warota n'indoto ahubwo ukabona bikurangiranya atireka mbyuke tuwamenye noneho hakabaho rero no kubura ibitotsi ugasanga ibitotsi uragerageza waryamye abantu akenshi rero ibi bitotsi nibya bindi abantu bavuga ati reka njye gufata agacupa cyangwa ndebe akantu mfata agatabi hahandi niho abantu bagira addiction ugagerageza ushaka ikintu cyose gishobora kuba cyaguha ibitotsi ariko ugasanga bibaye hahandi ntabwo bigize bikunze noneho hakabaho ikindi kintu cyo kugira umujinya w'umurandura nzuzi nanone uragarutse kuri bare y'abajene wagarutse bahuye n'abantu barakubise ariko hano hari igihe uwo mujinya yuje ahubwo wowe ukagira gutyo ukabona nk'umuntu atangiye gukubita ibipfunsi inzu ukabona ufashe ibintu urabimenaguye uwo muntu akenshi iyo muri kumwe ugerageza kugira gute kuba wavana ibintu mu nzira yenda bishobora kumukomeretsa kandi nawe ukareberera umutekano wawe kuko ntabwo aba ari we ni ibintu biba bimurimo bishobora ni ibintu biba bimurimo noneho bigatuma ntabwo aba ari we iryo hungabana akenshi hari igihe dukoresha ibintu tutatekerezaga cyangwa kuby'amapfundo rero reka mbigarukeho aya mapfundo ikintu nge nshaka kubanza kuvugaho uyu munsi wowe ufite ubu irihungabana nagira ngo mbanze nkubwire ngo ugire gute ugomba kumva yuko uri ntahangarwa hari abantu bagira irihungabana bakiya ku buzima ubuzima bakagenda bakaba baravuye ku isi wowe rero ugifite irihungabana ukabushobora kuba ukiriho ukabushobora kuba ugifite ubuzima ugerageza buri munsi wireberera utarafashe iyo gahunda uyu munsi nagira ngo mbanze nkubwire uri indahangarwa kandi ibi ni iby'agaciro kuko ni ibintu bitoroshye twaciye mu bintu bikomeye ibintu bikomeye rero no kumva yuko ibi bintu bihagararamo ugakomeza ubuzima bugakomeza ukakomeza ukagerageza uga iki kintu ahantu uri uvuga uti ndi ndahangarwa kandi nshobora mu cyongereza baravuga you are very proud
werekanye ko ufite imbaraga werekanye ko ibintu byose hari n'ibindi byiza ugiye kugeraho rero bihari kumva uyu munsi ukirwana nibi bintu kandi ukabukiriho hakaba hari nabantu bamwe bakireberera icyo ni ikintu ushobora kugira rero kuvuga ayo mapfundura yero watangiye kuyapfundura yenda gushwanyagurika yose nta namacyo asigaye asigaye dushobora ushobora kugenda gahoro gahoro uzasanga nta pfundo na rimwe risigaye ikintu ushaka kugira kubabwira abo bantu bafite nagira ngo mbabwire ngo mufite zambaraga mu buzima mushobora gukoresha n'ibindi bintu amapfundo yose tukayashwanyaguza izo mbaraga utinizihe izo mbaraga uyu munsi uriho malgré yuko ibintu byose waciyemo uyu munsi ibi bikomere byagiye bica ku buri muntu wari wese ugasanga hari umuntu byicaranye kandi urakomeje ukoza akazi uyu munsi urimo uyu munsi urasha uravuga uti ibi bikomere nubwo nabigiyemo ndacyahari kandi mfite n'undi muntu nshobora kugira gute kubiganiriza abimenye none hejo nawe atazaca mu nzira naciyemo ngaho rero ya mapfundo ukuntu tugiye kuyapfundura habaye byatangiye nibyo rwose urakoze cyane umwamikazi Brigitte kuko numva niwo muti rwose tugomba gukora kugira ngo urwo ruhererekane rurangire nibyo rwose uyu munsi rero ikintu narangiza yenda ushimira abantu izo mbaraga mwagize kuba uyu munsi ukiri muzima ukaba ukirwana n'ibyo bintu hari byinshi mushobora kugeraho nongeye gushimira rero mwebwe mwateguye iki kiganiro kiryoshye ngerageje iyo ntangiye kuvuga kenshi ndagira ntabwo tubyita akabindi hano kuri studio Mutware yego rero reka mpe umwanya abandi kandi ndabashimiye murakoze murakoze cyane mwamikazi Brigitte tubyita akabindi kandi dukunda abantu bafite utubindi twuzuye rwose n'iby'agaciro cyane turagushimiye cyane ngerageje kugira kugapfundikira nzagapfundura ubutaha oya ni ukuri murakoze cyane urakoze cyane kandi numvise ko urumva urwo ruhererekane buri wese yisuzume hari twumve niba nta ruhererekane nta mahungabana dufite tugenda tuvana kubo dukomokaho dushobora no kuba turi guha abadukomokaho noneho duce dupfundure ayo mapfundo duhagarike urwo ruhererekane murakoze cyane rero ndagira ngo duhe ijambo isegonda imwe umunota umwe hari akantu yenda nashakaga kuvuga gato cyane Anastasi ndahita mbareka namwe murakoze akabindi nari ngapfundikiye ariko karongeye karapfundikiye nta kibazo ubwo nagira ngo yenda ngaruke kuri iri kungabana ngira ngo abamama igitsina gore kigira amahirwe kuko bakunda kuvuga ku bintu bya uko bimeze ugasanga bitumye ya mapfundo bagenda bayapfundura gahoro ariko abagabo ba papa bacu ba saza bacu ba ntuze ba sogokuru bacu nagira ngo mbasabe ikintu kimwe abagabo buriya hari ikintu gihari mu muco wacu cyo kumva ko nimba kuba umugabo ni ukuvuga uti ndarangiza ngomba kuba mfite imbaraga nkafasha umuryango nkakora ibi ariko hari ahantu bigera ugasanga noneho za nshingano yenda utari kuzisoza uko bimeze ariko bitewe n'ihungabana ufite iryo hungabana ufite ugapfundikira ugakomeza ugenda usundagurika naryo ariko kubera cya kintu cy'abagabo ntabwo mukunda kuvuga niba icyo kintu gihari mwiyakire muganire ibyo ayo mapfundo murebe ukuntu muyapfundura mwebwe mufite menshi kuturusha ntabwo ndi kugira ndi nshatse kugira kuvuga ko yenda mutayapfundura hari n'abayapfunduye kurusha abamama ariko abatarapfundura asigaye
umenye ngo hari abantu bahari babakunda babagize bateza amatwi kandi kuba hari ikintu kitagenda ntabwo ubuzima bwahagaraye namwe nimwemere yuko hari impinduka zishobora kuba ayo mapfundo tuyarekure nitumara kuyarekura twiyakire kandi tubivugeho murakoze murakoze cyane nanone mwabikazi Brigitte ndagira ngo nkite ntagira no kuri icyo kintu urangirijeho mpa ijambo umwami Anastasi atubwire muri uru rugendo turimo cyangwa muri buturi kuvuga by'ibikomere ni gute abagabo cyangwa abasore cyangwa reka twere wenda kuvangura reka twere kuvangura ariko mutubwire kuko mu muryango nyarwanda abagabo hari bagize babaye nka target bagize ibibazo bishura kwa rumwe hariko utubwire nizihe ngaruka bifite muri uru rugendo turimo karibu ijambo muri ryanyu mwami Anastasi urakoze cyane umwamikazi Delphine mu nyibere mbanze ishimire abambanjirije Olive wavuze ku bibazo by'abana muri rusange ni hahamuka ryabo ndamushimiye rwose kuko yatumye nange mbona uburyo ndivuze kureba noneho nk'umupapa nyine w'abana ariko ntago nabura gushimira Brigitte kuko aho Brigitte arangirije ubanza ariho ndi butangirira mu byukuri Brigitte rero yakomoje ku kantu kameze nko kwihagararaho kugitsina gabo mu muryango nyarwanda Brigitte rwose ndumva nabagabo bagenzi banje abapapa bagenzi banje bakumva ni bagutera amabuye kuko ibintu uvuze niko bimeze yewe n'ushaka kugutera amabuye ashaka agasara bwayi gatoya cyane kugira ngo utababara kuko ibyo bavuze nibyo rwose nje rero ku kibazo cyiza Adelphine yabajije Delphine aratubaza ati ese ni gute twafasha abacu bakomeretse tukabomora ibikomere natwe dukomeretse ikibazo cyiza cyane wenda munyemerere gato nyarukire gato ya hariya mu cyo twita umuryango nyarwanda n'uburyo ubona umugabo mu muryango nyarwanda bamwita nyine imyugariro nyugara no kuvuga ku rubyiruko wenda rutazi imyugariro kuko amajyambere yatumye imyugaro itakibaho ni portaye ni cyakiryango cyo kwirembo gituma nta muntu ushobora kwinjira mu rugo no kuvuga kera rero habaga hari nyine urwo rugo irembo ryabaga ari kingwa n'ibiti bashyiraho ku buryo nta muntu ushobora kwinjira mu rugo iyo myugariro atabanje kuyivanaho kandi kuyivanaho byasaga kugenda uvanaho umwe washobaga no kurangiza kuyivanaho bamaze kugufata niwe umujura urumva rero abagabo babita imyugariro kubera yuko barinda urugo barengera urugo indi nyito y'abagabo mu muco wa Kinyarwanda bavuga yuko umugabo ari ingabo ikingira urugo kuvuga ya ngabo nyine ku rubyiruko nanone aho baba bavuga ya ngabo bakoresha ku rugamba bikingira amacumu umugabo rero bamwita ingabo naniho havuye iryo zina umugabo mu byukuri no gukingira urugo nyine kugira ngo urugo hatagira uruvogera urugo rutakungabana ubwabyo rero ibyo ubwabyo ni ukuvuga ayo magarade bahaye umugabo kandi koko anayakwiriye ubwabyo bituma urugo rubuzemo umugabo uhita ruhungabana ni ukuvuga abantu basigaye umubyeyi w'umudamu abana baba batagifite ingabo ibarinda ni nk'uko waba uri ku rugamba ukajya kubona ukabona nta kintu na kimwe usigaranye gishobora gutuma ukomeza urugamba urugo rubuze umugabo ni ukuvuga ngo wa mubyeyi na ba bana basigaye ku irembo nta myugariro igihari irembo bambaye ubusa niko twabyita murumva rero icyo kintu wenda ndi kugenda ngerageza gufatanya n'abavandimwe bacu abo duhuje imyaka n'abari mu kigero cyanjye ndetse n'abanduta kugira ngo turebe uburyo wa muco wacu wa Kinyarwanda wenda ibintu birimo cyane cyane imvugo za Kinyarwanda
zirimo gupfobya ububasha bw'ababyeyi b'abadamu imvugo za kinyarwanda zirimo Olivier yabivuzeho wenda umuntu akumva yuko gutuka umwana ari ibintu bisanzwe kuko ari umwana hari nabita abita abana utubyiniriro twa kabwa cyangwa kibwa nagaruka bamwanza ariko abarumva ari kibwa nyine kibwa cye ariko mu byukuri umwana ukuze nyine yitwa kibwa nyine murabyumva nyine namwe ntabwo bimeshe cyane n'ukuvuga navugaga nti turi kugerageza kureba uburyo twa tufatanya kugira ngo uyu muco wacu tugende tuha nyine ireme rushyo kuba ryiza ariko rinajyanye nibi gutyo rero wenda kugira ngo ndatindaho ngaho nagira ngo bite nza ku ruhare rw'umugabo noneho mu rugo uruhare rw'umugabo mu rugo kugira ngo mwumve nyine uburyo urugo rwabuzemo umugabo rwarubuze ikintu gikomeye cyane ubundi nyine umugabo niwe uhahira urugo kugira ngo urugo ruta ngo ni umuco wa kinyarwanda ubu ngubu byarahindutse amahirwe niyarimo umugabo niwe utuma urugo rutaza mu bukene noneho umugabo nani urinda urugo icyaruhungabanya cyose icyaruhungabanya ni ibintu byinshi no kuvuga niba hari ibibazo bije mu rugo bitewe n'abantu baturutse hanze icyo gihe umugabo ni ugomba kuza imbere kugira ngo ibyo bibazo ahangane nabyo mu Rwanda rero rwacu wenda muranyemerera kuko ikibazo nabajijwe hanini ni ukuvuga ngo bigenda gute iyo wowe w'umupapa wahuye n'ibibazo bikomeye bigukomeretsa kandi abana bawe nabo bakomeretse ahangaha Delphine yansabye ko nibanda cyane kubasore ndabikora rwose ariko ntabwo kugira ngo abana b'abakobwa banyumva bataza kuvuga bati uriya mupapa agomba kuba afite abahungu gusa ndavuga no kubakobwa mu buri rusange ikibaye ku mugabo icyo gihe gihita kigira ingaruka ku mubyeyi w'umudamu kikagira ingaruka ku bana yaba umuhungu yaba umukobwa buryo nkavuga nti kubijyanye bikomere mubanze munyemerere turebe mu Rwanda rwacu ibikomera aho byaturutse ntituvuge menshi ntabwo ari ngombwa ibikomere dufite abanyarwanda bafite byaturutse ku ntambara zagiye ziranga amateka y'u Rwanda rwacu ntabwo ari intambara imwe ni intambara nyinshi zagiye zibaho zigenda zisimburanwa ku ntambara z'intwaro cyangwa se intambara z'urugamba rwabo ni rukabije ariko kaba n'intambara zivangura intambara zo kudafu ubusumbane bukabije izo zose tubyita mu rwego rusange intambara none tuje ku ntambara yavuba cyane niyo mu byukuri yashyizemo abagabo cyane cyane bo bibasiwe nkuko umwamikazi Delphine abivugaga mu byiciro bitatu icyiciro cya mbere n'abagabo ni ukuvuga ingo cyangwa se ababyeyi cyangwa icyo twakita urugo umuryango nk'urugo rwagiye ruvutswa abagabo kubera yuko nyine bahitanywe n'intambara ni ukuvuga umugabo akabura mu rugo kubera urupfu ariko atari urupfu rwateguwe kuko yari urupfu rwateguwe umuntu yarwaye icyo gihe abantu barabyakira vuba bigatuma ibikomere biba bikeye ahangaha turavuga impfu zaturutse ku ntambara abantu benshi bakunda kwibagirwa yuko muri iyo ntambara abarwanaga impande zombi n'abana b'abanyarwanda ni ukuvuga n'abanyarwanda abantu benshi bibagirwa bavuga ababuze ababyeyi b'abagabo birengagiza yuko muri FPR Inkotanyi abarwanaga 99% n'abagabo ni ukuvuga abaguye ku rwo rugamba ababyeyi baba abapfakazi abana babimfubyi aho haje icyuho gikomeye cyane ni ukuvuga urupfu urupfu rwarakomeje ruza noneho kuri genocide abana babimfubyi ababyeyi baba abapfakazi kubera nyine iyo genocide icyo ni icyiciro cya mbere kijyanye n'impfu ababyeyi babuze mu rugo kubera urupfu
hakaza icyiciro cya kabiri noneho cy'ababyeyi babuze mu rugo mu nshingano zabo twavuze hejuru kubera ihohoterwa ririmo gufungwa aha nagira ngo wenda abanyarwanda rwose banyumva batwumva bazirikane yuko niba igihugu cyacu cyaragize igihe cyo kugira ifungwa ibihumbi ijana na mirongo ni ikintu gikomeye cyane kuko muri za mfungwa ibihumbi ijana na mirongo ababyeyi b'abadamu mbabarire nabo bari barimo ariko nka mirongo icyenda ku ijana mu izo mfungwa barabagabo bivuga iki rero biravuga ngo ari rwa rugo ari wa muryango nyarwanda tuwambuye za mbaraga twari twarawuhaye tuwambuye bwa bubasha bwo gutuma wiyubaka nk'urugo wiyubaka nk'umuryango nyarwanda noneho twambuye igihugu imbaraga zashoboraga kucyubaka kuri cya cyiciro cya mbere abapfuye ni za mbaraga zabuze kuri cya cyiciro cya kabiri abo dufunze abenshi barengana ni za mbaraga turi kwima urugo tukarwima abana bazaba u Rwanda rw'ejo ni za mbaraga zo kubaka igihugu turi kwima igihugu cyiciro cya gatatu ni cyiciro cy'ababyeyi babuze imbaraga kandi mu by'ukuri bari mu ngo abo ni ababyeyi bagiye mu buhunzi bakanyura mu magira menshi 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 atuma nabo ubwabo bumva yuko nta gatege bagifite araho Brigitte yabaye nk'uko bikomozaho avuga ati rimwe na rimwe ukabona bakomeza guhanyanyaza bumva yuko bagifite agatege ariko bagombye kwemera yuko agatege nta ko kubera ibibazo waciyemo Brigitte rwose najya nkubwire none se babyemera se bakabigenza gute kuko niba byemera cyacyuho kiriyongera noneho babana byahahamuka ryiyongera kuko bumva nyine wa mupapa aharadahari niyo mpamvu bakomeza kwihagarara ntabwo ndi kubavugira ariko ubwo nka ari ngiye ubutumwa bwajeho niyo mpamvu mvuze gutyo gutyo rero ibyo byiciro uko ari bitatu byose ni igihombo gikomeye cyane igihugu kiba cyagize umuryango nyarwanda ubugize urugo nk'umuryango ruba rugize tuze rero none kubana kuko nibo bagirwaho n'ingaruka zikomeye cyane n'ibyo bibazo kubana nagira ngo mbibutse yuko ubundi umwana w'umuhungu abafite umupapa amureba nkaho ari kitegererezo kuvuga ntabwo ari kitegererezo gusa kuko ari papa bahuje igitsina na wari igitsina gabo nawe akawugitsina oya ni kitegererezo ahubwo no kubya akora nkuvuga umupapa niwe ukenerwa niba hari ahantu gusiga karangi n'umupapa ugomba gusiga irangi niba hari ahantu hagomba gushyirwa ikintu mu nzu n'umupapa ugomba kuza niba hari itara rigomba gushyirwamo n'umupapa ugomba kurikora mutekereze noneho igihe rero wa mwana w'umuhungu wavugaga ati nanjye ndashaka kuba papa ndashaka kuba nka papa utari kubona papa we aho ngaho ni igikomere gikabije cyane umwamikazi Delphine no gukunda kutwigisha yuko tugomba kwirinda gushyira ku munzani bikomere ngo tuvuge ngo bintu birakomeye ngo bintu biroroshye ngo oya nta gikomere burya cyoroha niyo mpamvu muri bira byiciro ko ari bitatu twumve ko abana bo mu iyo miryango ari abana bo mu miryango y'ababuze ababyeyi ari abana bo mu miryango y'abafunzwe ari abana bo mu miryango y'abahunze bakaba bari mu ngo barize bafite ubushobozi n'ubushake bwo gukora akazi ariko badashobora kukabona bameze nk'aho mbese ari kwa kundi uza ukanyaga umuntu ibyo yari afite byose ukamusigira ubusa agasiga yambara ubusa ibyo bikomere rero abana kubana bo kubana babibona kimwe ni ukuvuga wa wundi udafite umupapa ahorana ikintu cyo kuvuga ngo ya papa muheruka angana gutya yakora gutunda akadutekereza utwo yakoraga twiza twose yaba narifite papa wanjye hano kugira ngo nanjye menyu anyigishe ukuntu turatunga dukorwa ubu ntawe gifite wa undi ufunzwe nagira ngo mvuge ikintu kibabaje cyane nuko hari abantu bafunzwe imyaka 27 iyo myaka 27 kuva ku munsi wa mbere bafungwa
kugeza kuri umunsi turi kuvugana ababyeyi baba mama ngomba no gushimira cyane bagemura buri munsi abana bagiye kureba bundi mwana bafite mu mutwe wenyine ko umupapa ni umuntu w'igihangange umupapa ushoboye byose akabona wa mupapa bari gukubitira guhabwa ibiryo bamusubizayo kugira ngo uwo mwana atahane hahamuka rikomeye cyane ntabwo ushaka kutubikira kumuzane na wa wundi wabuze umupapa ariko nimwiyumvishe iryo hahamuka ry'uwo mwana uvuga uti wa mupapa wanje warukomeye ni kuri yasigaye ameze ugusinye nsigaye ndiki ukuvuga umwana agahita yitera rwose ikizere impamvu ndi kubivuga nuko burya inshingano mu rugo uko zigenda zirutanwa naniko no kubabyeyi nyine bigenda birutanwa umubyeyi w'umumama burya ikiza cye mu rugo nuko afite ikintu bita imbaraga z'urukundo karemano abyo twita affection naturelle izo mbaraga z'urukundo karemano nizo aha mu bana be nizo aha bana bakobwa nizo aha umwana w'umuhungu yari kumwonsa nkuko Rive yigeze avuga burya abari kumwinjizamo za mbaraga nyine karemano z'urukundo abana simvuze ko papa badatanga urukundo ariko uwo mubyeyi nyine ni utanga urukundo mu byukuri naho umwana w'umupapa umwana nako kuri papa we umupapa burya mu rugo atanga imbaraga z'icyizere imbaraga zo gutuma umwana yaba umukobwa ariko cyane cyane umuhungu avuga ati nge fite papa umwana aba ari ku ishuri bamwirataho kandi basha ndabwira papa none mutekereze wa mwana uri ku ishuri bakamusagarira aziko mu rugo nta papa uhari ariko arababwira iki se ntacyo yababwira ahubwo aragira ipfunwe agira ibikomere bibiri igikomere kibimubayeho n'igikomere cy'uko ntawe afite mu rugo ari buze kubwira ibyo ngibyo aho rero rwose nagira ngo wenda mbere yuko nkomeza mbanze mbwire abantu barenganya uwa buri we wese ushobora kuba uri kurenganya umuntu umupapa wibwira ko ari umupapa uri kurenganya mu byukuri burya birenza aho ngaho barenganya umupapa ariko uri kurenganya umuryango wose cyane noneho urarenganya u Rwanda rukwesho ni ukuvuga babana nyine bafite ibikomere gusa uko baba benshi ni ku Rwanda rugenda ruba rusenyuka u Rwanda rero iyo bavuze ngo abana bahungabanye ubu ngubu cyangwa se abantu bahungabanye barabarirwa mu mamiliyoni murumva ikibazo dufite cy'u Rwanda rwesho ni ikibazo gikomeye cyane abantu bagombye kureba ku buryo bw'indorerwamo z'ibumoso n'iburyo munyemere rero kugira ngo wenda mwamikazi Delphine abone uburyo ashobora kumbaza ibidasobanutse uko bishobora kuba bihari munyemerere wenda nerekeze gatoya icyo nakita ku muti mu rwego rw'umuti wenda navuga umuti ndavuga nkurikije nyine mu byukuri ibibazo uko bimeze bo umuti ababyeyi bahuye n'ibibazo byihahamuka cyane cyane ahanini hari igihe batabimenya cyane cyane ko ababyeyi babagabo bafite ka kantu Brigitte yatubwiye ko kwihagararaho kugira ngo abana batabibona ariko twabyanga twabyemera burya abana baba babibona bababona yuko nyine wowe mubyeyi ufite ikibazo ntacyo bimaze rero umuti wa mbere ngira ngo ntange rwose mbwire abapapa bagenzi banje cyane cyane abapapa bakiri batoya ubwa papa bagenzi banje bo bari mu kigero cyanje birumvikana ko barangije kurera nyaboneka abapapa mukiri batoya hari akantu ngiye kubagira inama rwose abana banyu nimugerageze kutabahisha ubuzima bwanyu mugerageze kubabwira amateka mwanyuzemo Delphine akunda kutubwira yuko buri wese muri twebwe agendana utubati utubati nyine tw'ibibazo utubati tw'ibikomere utubati mukuri kose ni utubati noneho bapapa rero mukiri batoya nimugerageze
nimufungura utubati twose kuba kuko mu byukuri biterwa n'ikigero umwana arimo nimugende buhoro ariko ufungura kabati kambere ukurikije imyaka umwana wawe arimo kandi uhere kuri ka kabati karimo iby'umwana nawe ashobora kuba yarabonye ndabaho urugero ku rwange rwambayeho umwana wanjye kugera yuko twahunze afite imyaka 5 noneho kwa kandi kwagiye tunyura ahenshi habaga ari ku mipaka y'ibihugu ntiriwe mvuga kugira ngo umwana atibaza ati kuki wagiye uvuga inzira zose twanyuzemo byari ngombwa ariko twanyuraga ku mipaka noneho njyewe mbere yuko nabaga ndi kumwe na mama we mbere yuko tugera ku mupaka kwakoresha ko dushobora kugira ngo umwana atamenye ibyo tugiye gukora atamenye ibyo turimo noneho tukambuka umupaka tukagenda tukajya mu gihugu nyuma yaho imyaka umwana amaze gukura yarambwiye ati papa ati mu magambo yose y'ikinyarwanda ati hari ijambo ntinya pe ikagira inkuru ati ijambo ryitwa umupaka uko we ntabwo yavugaga umupaka oya yaravuga ngo umupaka pa pa pese kubera iki mwana wawe ati kubera ko ati gihe cyose kwageraga ahantu hari umupaka ati numvaga isi n'ijuru binguye murumva twagerageza kugira ngo tumuhishe ibyo turimo tutamuteye ubwoba none twamuteye ahubwo ikibazo kuko tutamubwiye ibyo turimo iyo tumubwira ibyo turimo twari kugera ku mupaka azi ko wa mugani ku mupaka baka ibyangombwa abantu baba bifite cyane ko ntabwo twari abajura twari tubifite bagatambuka bakagenda bagakomeza babyeyi rero cyane mwebwe mugifite abana batoya ntimukasuzugura umwana ngo ni muto uwo yari afite imyaka 5 uw'imyaka 5 mufungurira akabati kajyanye n'imyaka 5 uw'imyaka 10 mufungurira akabati kajyanye n'imyaka 10 ukoresha uko ushoboye ku buryo mbere yuko utubati twose rudufungurira rimwe ariko ukoresha uko ushoboye ku buryo umwana nagira imyaka 18 uzamufungura byibuza bitatu bya kane bya twatubati uhereye kuri twatundi twama kwicyo twakita amateka yawe uyamubwire yose none ukoresha ibishoboka byose ku buryo amateka ushobora kuba udashobora kumubwira kubera wenda kubona icyo kigero atari yakigeramo yabwira umufasha wawe muri kumwe niba umufite kubera iki kubera ko ejo cyangwa ejo burushobora gusitara ukajyana twatubati twose umwana akaraza inkeke umumama wati papa ko yari yarambwiye ngo byagenze gutya byarangiriye mbwira ayo mateka yaje kurangirira he none ugasanga umumama nawe ari gusobanura ibyo ataza amateka yawe mu muryango yasangire n'umufasha wawe kugira mufatanye mwumvikane buryo muzajya mugenda musororeraho gatoya gatoya ku bantu aho ni mu rwego rw'abapapa n'abana ku rwego rw'umuryango nagira ngo rwose nsaba ikintu kimwe wenda mu muco wa kinyarwanda kitamenyerewe ariko nsaba ikintu kimwe nsabe yuko umuryango wa kinyarwanda muri cyo twige kuganira mbanze nshimire umuco wacu kuko burya murabona aba bazungu aba bera tubamo bo bafite umuco nyine w'uko akabaye kose ajya gushaka uwo twita umuspecialiste ni ukuvuga umuntu rwose w'inararibonye ufite ubumenyi twebwe umuryango wacu cyiza cyabo ni uko ibibazo tubivugaho aha rero niho ngeze mvuga nti mureke twagure ayo mahirwe dufite mu muryango yuko twebwe dukizwa nuko tuvuga ku bibazo kuvuga ku bibazo ni umuti pe ariko twebwe tuvuga ku bibazo ariko ibyatubayeho ntabwo tubivuga ahubwo akenshi tuvuga ku by'abandi ugasanga ndetse turi kuvuga n'amateka y'abandi ndetse tunayagoreka kuko atari ay'abandi nyine atari ayacu twebwe rero twiye kuzashyiraho ibintu bimeze nk'amahuriro y'abanyarwanda ari byo abenshi bakunze kwita ngo ni kominote muri izo kominote turiho uburyo twajya tuganira kuri ya mateka yacu ababyeyi babwizanye ukuri ku byababayeho abana nabo ababyeyi babwira abana ku byagiye bibabaho gutyo bituma ababyeyi haba cya kintu Brigitte yatubwiye kihererekanya
ihererekanya rungano mu byukuri kuko nyine izo generation rungano rwange rw'uyu munsi n'urungano rw'ejo rwashize ntagari kimwe ariko iyo nidushyiraho icyo kintu cyuko abantu bagiraho bahurira urubyiruko aho ruhurira n'ababyeyi kandi biroroshye cyane kubikora nuko mbo muri bihaje iki cyorezo cy'indwara ariko igihe cyajya ku ruhande abantu bagombye kwiyorganiza uburyo ibintu nk'ibyo bishoboka munyemerero ndangirize kucyo nakita umuti rusange nta kindi rwose nicyo mu gifaransa bakunze kwita ngo ni communication babyeyi aho ngaho muri nyine ni mu communicate n'abana banyu nkunda kuvuga ko ubundi mu buzima burya nta kibazo kibaho habaho utubazo utubazo tubaho kose muri studio hangaha turi ubu ni utubazo gusa turi mu mitwe yacu ni utubazo turi kwirukanka hejuru abari kutwumva ubu ngubu ari kwibaza utubazo twinshi cyane kuri Delphine kuri Brigitte kuri Anastasie kuri Olive kuri Frima kubera iki ni utubazo nyine ariko ibi ndi kuvuga abari kubyibaza ku tubazo bizaba ikibazo umunsi bazaba batangiye bakeka ko ibyo batangiye bangerekera ku byo navugaga bitari byo ukuvuga mvuga ko nta kibazo kibaho habaho utubazo ikibazo kivuka iyo abafitanye utubazo cyangwa utubazo duhari tutaganiriweho kugira ngo dukemuke aho icyo gihe duhita duhinduka ikibazo ni twebwe tukirema twebwe tugikreya nk'uko bavuga mu gifaransa dukreye ibibazo ariko mu by'ukuri tuba ari utubazo twagombye gukemura mu biganiro mu miryango rero niko bimeze ibyinshi burya biterwa no tabiganiraho tubiganireho gutyo bizatuma twari utubazo twirinda ko tuba ibibazo ngasoza nongera kugaruka kuri ka kantu navuze mvuga nti rwose babyeyi cyane mwebwe bapapa mufite amahirwe yo kuba mutarahuye na bya bibazo za bya byicuro bibiri navuze nimukoresha uko mushoboye mufungura utwo tubati abana banyu mubabwize ukuri ku mateka y'ibyababayeho hanyuma ababyeyi mukuze abapapa mukuze ndabasabye umwuka agira imana mwe mwanyuze mu bintu byinshi nimukore ibishoboka byose ntimutahe kuko intare Freeman akunda kubivuga ntimuzatahe mutahanye utubati byaba ari bibi cyane kubera iki abana banyu bazahora babazwa ibyari muri twa tubati mwajyanye aribo badashobora kubisubiza na wa mubyeyi wasigaye mu mama adashobora kubisubiza ndabitsindagira mutubabarire utwo tubati turimo amateka amabi n'ameza mwitahana utwo tubati kuko nimutahana utubati muzamusize inyuma icyo twita ibibazo bikomeye cyane ku miryango yanyu by'umwihariko ku bana banyu mubikoreje urusyo mu by'ukuri kandi bitari ngombwa ndabashimiye buriya niba umwami kazi Delphine hari kindi yasobanuza ndagereza kugisubiza murakoze cyane umwami Anastasie nagira ngo wenda utubwire gatoya ku hari kintu watangiriye uvuga kuko nk'umupapa umuco nyarwanda uko warebaga cyangwa wafataga umugabo cyarahindutse kubera impamvu mwasobanuye hari busubiremo ni izihe ngaruka bitera ku kuba ku rubyiruko wandukura abona papa we ko kuntu bamuhungese kuntu atakiri Superman nkuko yabikekaga cyangwa yabishakaga nizihe ngaruka ari ku muhungu utari kubona urugero ari ku mukobwa utari kubona nawe urugero ngira ikintu bitubwiraho gato irakoze mwami Anastasie urakoze mwami kazi Delphine ingaruka ni nyinshi cyane dushatse gukora liste ubanza umunsi nijoro bwarinda bugacya ariko ingaruka z'ingenzi urabona umubyeyi w'umupapa mu by'ukuri nigeze mbikomozaho abari ari icyo bita nyine intangarugero haha n'umwana avuga ati mwana w'umuhungu avuga ati ndashaka kuba nk'uyu mupapa ibyo bituma agira icyo twakita ubushake bwo kuzuba ku rugo akagira urugo nyine rumeze nka kwakundi nyine papa mu rugo yabagamize noneho
iyo ari wa mupapa washyizwe mu mapingu anazira ubusa mu byukuri kuko isura y'umuntu uzira ubusa mu maso y'umwana n'isura y'umuntu wakoze icyaha araho bitandukanira buryo umwana ntabayobeye ko papa we arengana ababizi nariyo mpamvu ubona abana benshi iyo bintu bibaye aravuga ati none uyu ntago ari papa bari kuvuga ibi ntago ari papa agahaguruka akamurwanirira ngarutse ro ku kibazo kiza cyawe Delphine nuko nyine wa mwana ubona papa bamwambuye ububasha agira igikomere cyo gutangira no kwibaza ese urugo nzarwubaka ese none nazaba mu papa nkuko papa bimugendekeye umwana w'umukobwa nawe agira ibibazo byinshi cyane ikibazo cya mbere agira burya umwana w'umukobwa aho ari abavuga ati bazaza kunsaba umusore azaza kumberenguka aze mu rugo abari gutekereza nyine abanza avugane na papa yumve nyine ko ndi umuntu ukomeye abanza avugane na papa avugane na mama umwana w'umukobwa rero kubera yuko haba hari icyuho cyo gihe nawe bakunda no kuvuga yuko ngabana b'abakobwa burya bakunda n'abapapa babo cyane ibyo nta gipimo namenya nabishyiraho n'abahungu nabo bakunda abamama babo cyo gihe abamama bazatubwira niba ariko bimeze ariko mu by'ukuri ari umwana w'umukobwa ari umwana w'umuhungu bimugiraho ingaruka zikomeye mu kubaka nyine urugo rwe ariko noneho ibyo turabivuga nyine mu buzima busanzwe aramutse ari wa mwana nyine ufite ibyo bikomere byoroheje by'uko gusoma umupapa yabuze ariko umutekereza noneho niba ari umwana ufite umukobwa cyangwa umuhungu ufite igikomere cy'uko bamwiciye papa mu maso ufite igikomere cy'uko papa yamusezeye ubwa nyuma akagenda avuga ngo agiye ku rugamba ntagaruke ufite igikomere cy'uko papa baje kumuyora mu rugo ntacyo bamuziza abasirikare bageze ku mabataya ahubwo niko ntavuga ndakabije wenda ariko basikare benshi bashoboka ariho baje kumutwara bamutwara nk'abatwaye umufuka wa sima ni ibintu bikomeye cyane ibintu bibera mu gihugu cyacu wenda cyangwa byakunze kubera kuba mu gihugu cyacu ntabwo twumva mu by'ukuri uburemere bifite ari ku muryango ari ku Rwanda rw'ejo ariko urwo rubyiruko warumbajije murakoze cyane umwami Anastase ni ishusho hari ni ishusho buri wese agomba gutekerezaho akavuga ati ni uruhe rugero kuko nk'uko umeze standard niyo navuga byita standard kutabona urugero ureberaho uvuga ati nge nshaka kuba kuriya ku bahungu cyangwa nge nshaka umukobwa akavuga ati umugabo nuko ameze umupapa nuko ameze ako kubera bya bibazo mwasobanuye cyane byo byabaye mu muryango nyarwanda harimo icyo kintu cyabaye nko kubura balance kubura ubwo rugero rwiza rwo kugira ngo abantu barebereho ndagira ngo dufate akaruhuko gato ngira ngo nibutse abadukurikiye ko iki ni cya kiganiro tuganira ku bikomere twatewe n'amateka yacu ikiganiro mumaze kumenyera ko kiba ku cyumweru cya mbere cy'ukwezi ariko uku kwezi kwa mbere kwa 2022 twagize ku cyumweru cya kabiri kuko twatikiri mu bunani hari ariko n'icyo kiganiro tuganira ku bikomere aho tuvuga tuti ubikomere twanyuzemo tugomba kubyakira reka tubiganireho tubishakire n'umuti rero mukaba mushobora kutwohereza ibitekerezo cyangwa ibibazo mushaka kubyohereza hano muri chat muri YouTube cyangwa kuri Facebook muri social media zitandukanye cyangwa mushaka no kutwandikira kuri email nshyashya twababwiye ivuga ngo ibikomere@umutware.com ibibazo byanyu n'ibisubizo tuzajya tubisubiza cyangwa tubivugaho ku buryo butandukanye ndagira ngo na mbere y'uko dukomeza mbere ko mpa ijambo umwami Freeman vuga kuri komentari gato ya muri kutwoherereza ni komentari ni nyinshi ntabwo turi buzisome zose ariko umwami kazi Rosine nibyo umubyeyi ahungabanye bihungabanya n'umwana we malheureusement en Afrique on n'y prête pas attention ibintu rwose nibyo hari mico tujya tuvuga ya mico imwe tugomba ntago ari uguhindura ariko kugendana n'ibihe tugezemo hari ibintu byinshi nk'uko mwabitubwiye rwose abatumirwa beza b'uyu munsi ibyahahamuka ababyeyi bafite
bari siga n'abana babo bari ha n'abana babo ariko ugasanga ntago tubyitayo. Urakoze cyane mwamikazi Rosine. Skin mwamikazi yavuze ati mu Rwanda mbona tutazi kurera kuko twese twakuze gisirikare, umubyeyi w'umunyarwanda yakugaburiye akakurihira ishuri yumva ko inshingano ze zirangiriye. Dufite ibikomere twese kuko nabadukuriye nabo bakuze gutyo. Nibyo rwose izini yani amapfundo mwamikazi Brigitte yavuze tugomba gupfundura kugira ngo urwo ruhererekane ruhagarare. Ntago niwararezwe gisirikare kuvuga ngo gisirikare murabizi ko ntagaruka ngo no kuba umusirikare ariko nyine ni gisoda kwiruka nka ntaki. Niba ishuri wa mugani ryishyuwe ibiryo byabonetse ukumva ko birangiye cyane. Mwamikazi Olivier azatubwira ati umwana ashaka kale ashaka kake ya ugasanga ibyo se ni ibiki by'abazungu ibintu nk'ibyo ngibyo. Umwamikazi Esperance M nawe yasubije ngo asize agaskin komera muvandimwe, sinzi niba waragize amahirwe yo guhura na sogokuru cyangwa nyogokuru bawe cyangwa n'abandi bakecuru n'abasaza kwa kundi baguhoberaga, nizo kale nziza cyane z'iwacu muri Afrika kuriya. Turamukanya duhoberana nabyo ni kale zuzuye urukundo, kandi uzarebe iyo bigeze kubana abakiri bakuru babahoberana ubwuzu. Mu muco wacu naho harimo ibyiza byinshi. Nibyo rwose harimo ibyiza byinshi, ariko twabonye ko umwamikazi Olivier atubwiye ko hari nk'ababyeyi bumva niba hari n'ibya bikomere byacu bakumva ntashaka no guhobera umwana, nashaka kumwereka keya nyinshi, nashaka kumuba hafi, akavuga cyane kiritetesha kigize ikizungu, ugasanga harimo bya bintu wa mugani tudatindaho cyane, kandi byari bifite akamaro cyane cyane ku mikurire no kwa gukura kugira rwa rukundo kubana. Nibyo komante ni nyinshi cyane, ariko reka nsome indi ya nyuma. Nibyo hari abarimu ababyeyi muri Afurika baragisoda ku gihe cyacu, abarimu nabo bahahamuraga abana kubera inkoni. Nibyo mwamikazi Momo urakoze. Mwamikazi Esperance yasubije ngo nibyo abarimu bahahamuye abana n'inkoni n'ibigambo bibi, ariko ubu avec amateka yacu nizere ko wasobanukiwe ko byatewe n'ibikomere by'abarimu bari baraburanye n'imiryango yabo yahunze. Urabona haje uruhererekane rwinshi. Ibi nibyo rwose turi kuvuga n'ubuzima buri wese ari bubone ko ari ibyo ahura nabyo buri munsi. Nk'umwarimu hari n'abakora ibintu batazi ari uruhererekane, ari wa muco bavuga umwana arakubitwa, umwana bamwita amazina, umwana wagenza gute agakomeza abikora, n'umwana yakura yaba umwarimu nawe agakora akabisubiramo. Aha umwamikazi Esperance avuze ko hariho n'abarafite n'ibikomere afite abandi baraboranye n'imiryango yabo cyangwa afite n'ibindi bikomere bitandukanye, ugasanga nawe ntazi uko afata aba bana, ugasanga arabahamuye n'inkoni n'ibigambo bibi. Nibyo rwose hariho ibintu byinshi cyane mu muryango nyarwanda byagiye biba nk'ibicuramye kubera amateka twanyuzemo. Rero ndagira ngo reka ndebe izindi komantari twihuse aba rwose muri kudushyushya cyane ibiganiro byaryoshye. Umwamikazi Brigitte Tuyishime yavuze ngo abagabo n'abanyarwanda ntibakunda kugaragara gutsindwa. Ibi ni byo umwami Anastasia yatubwiye nyine kwa kwihagararaho, ariko twabonye ko byavuye muri wa muco aho wa mugabo muco nyarwanda wa mugabo yari nk'ikise yari centre y'ibintu byose, noneho akavuga nimva muri cya kitegerezo muri wa mwanya wanjye bashyizemo bizagenda gute, ugasanga sha ahameze imizi kandi wenda bidashobotse. Nibyo rwose. Evelyn G yavuze ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda, ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe, byose bituma mu muco wacu bihagararaho gusa kuri ubu, ahubwo ntacyo bakiraho, byose barabireba bakigira mu kayoga kuko bibacanze. Nibyo rwose urabona ko kubera bya bibazo byinshi, kubera
no kubura umwami yanakaze yavuze ko no kubura icyo umuntu abikoraho ugasanga bahungiye mu nzoga bahungiye mu byabwenge kandi hano bwari abagabo gusa n'abagore n'abana n'urubyiruko abenshi tubona ko bahungira muri bya bintu twita ngo ni ikinya bakitera ikinya ariko cya kinya ni igihe gitoya ye gishize ya realite cyangwa bujya bikomere biragaruka nibyo rwose umwami kazi bujise yongeye ngo tuyishimiye yongeye ngo byarahindutse sanse babonagamo umugabo kera ubu siko bikimeze nibyo twabivuzeho cyane tuvuga ko byahindutse kandi ko bituma bigira ingaruka nyinshi ku muryango nyarwanda muri rusange niyo mpamvu dukeneye gushaka ubufasha cyangwa dukeneye gusigasira naho ko tubivuga hano hari you know ugashaka rwa rugero hari utaboneye kuba kubyaye ku maraso cyangwa ku bantu bari bakuri hafi ugashaka n'ahandi abandi bantu bakubera urugero cyangwa bakuba hafi komateri ni nyinshi ntago nago nazirangiza ariko hari ikibazo abatumirwa bacu bari buze kudufasha gusubiza umwami witwa Bwenge Jean Bosco yavuze ngo ikiganiro cyanyu ni cyiza none mwafasha iki abanyarwanda baguma gucanwamo bafatiye kubwicanyi cyangwa ihohoterwa ryabakorewe 1993 n'ubu ngubu abatumirwa muraza kukitubwira kutubwiraho kuri ako kantu kuko ni rwa ruhererekane rukomeza ruza ugasanga ibya bikomeye twagize bitumye dukomeza gucanamo ntituzi wenda ko hari n'ikibazo ntituzi ko dufite n'ibyo bikomere twagenda tukomeretsa abandi tuvira abandi amaraso ni byinshi ntago rero komantari nazirangiza ni nyinshi ariko ndabashimiye nkomeje kubashimira ibindi nabyo turaza kubigeraho nyuma nitubona akanya andagira ngo umwami Freeman nawe ugire ikintu tubwira twunganire muri iki kiganiro noneho ngira ngo utubwaze se ni gute ni bihe bisubizo twabona cyane cyane byerekeye na gakondo hari ayo mapfundo ni gute twayapfundura kugira ngo urwo ruhererekane rurangire karibo umwami Freeman jambo ni cyawe ya murakoze umwamikazi Delphine mboneho nakaneko nako tukumva twebwe hano ngo mumbabarire zone micro arifunze murakoze Delphine umwamikazi Delphine ndagira ngo mbashimire cyane nshimira umwamikazi Oliva wafunguye umwamikazi Brigitte Intare Anastase kiganiro cyabaye cyiza ahubwo njyewe ndumva naba umugisha ubundi tugataha kubera ko nta kintu mwansigiye na gatoya ariko burya ngo no kuyasubiramo ntago biba ari bibi ibi bibazo turi kugira cyane cyane none by'umwihariko ko uyu munsi mwabajije ngo ni gute dufasha abacu bakomeretse natwe ubwacu dukomeretse hano ku mutware nk'uko mwabibonye muzi ko dukunda kwibanda cyane kuri gakondo ibi bibazo jewe by'umwihariko mbirebera muri gakondo tutagifite ihema rya kanyarwanda ryangirikaye ridahari se tugomba kongera kubanza gushinga ihema tugomba kubanza kwisubiza gakondo tugomba kubanza kongera kumenya nuwuhe marage dufite wacu bwite atari umutezanyo tukongera tukamenya aho wagiye tukawisubiza iyi gakondo nyifata nk'uko ufata nk'imodoka itwaye abantu nk'uko wafata indege nk'uko wafata icyogajuru kugira ngo tubashe kujya iyo turi kujya ni ngombwa ko tuba turi mu modoka nzima tuba turi mu ndege nzima tuba turi mu cyogajuru kizima so ndagira ngo rero njyewe umuti ubikomere ndagira ngo nkubabwire mvuye cyangwa se ndi kubabwira ngo turebe izi sisiteme zacu turebe ibi bikoresho turi gukoresha twongera twiyubaka kubera ko niba njye nifite icyo kibazo mugasanga ko wenda ngomba nko kujya kwa muganga kugira ngo bamfashe
uri kureba Freeman gusa ntago uri kureba umuryango nyarwanda ntago uri kureba nono na societe mu bintu byaguye nidukiza ihema nidushinga ihema nkuko ryakagombye kuba rimeze mu muryango nyarwanda hari ibibazo bindi bizikora hari ibibazo bindi bizikora njye nkunda gutanga urugero namwe ndarubaha kubera ko niho numva rimwe narimo nko kwikunda bivuyemo mutekereze turi gushaka kujya gutura ku kwezi ariko ku kwezi ni kurereka tuvuge none no mu Rwanda njye nibira hano muri Leta Zunze z'Amerika abenshi bari muri Europe muri Australia n'ahandi ntago ari ahantu ugenda n'amaguru ntago ushobora kugenda n'amaguru byagufata imyaka kugenda n'ubwato byagufata amezi so transportation cyangwa se uburyo bwo kugerayo bwihuse ni ugufata indege so nakubaze nti uyu munsi niba ari wowe ushinzwe iyo ndege ugiye kugurukamo iyo ndege umwana wawe ugiye kugurukamo umuvandimwe wagiye kugurukamo abantu ukunda bagiye kugurukamo ni wowe kapiteni w'iyo ndege ni wowe ugomba kuyigurutsa ni wowe ugomba kumenya ko iyi ndege ari nzima kugira ngo ikujyane ndagira ngo nkubaze wajya muri iyo ndege ifite ibibazo bya pane uzi neza ko hari kiba hari za hari ama piece atameze neza wagurukira muri iyo ndege uzi ko nano ntugiye kwijyamo uzi ko umuryango wawe ari wo ugiye gutwara uva ahuru uri kujya mu Rwanda nje mbabwije ukuri ntago nayijyamo nzi ko ifite iki kibazo niyo kabara kabazo kangana gurutya gatoya ntabwo nayijyamo so kubera iki kuko ndikunda ndikunda kandi ndavuge nti ndashaka kubaho nzapfire mu kirago nzapfe nshaje atari impanuka ngize atari ikintu kimputaje atari uko wenda nabaye ntibindeba nirengagije ikintu so uyu munsi gakondo yacu nk'abanyarwanda ni ya ndege gakondo yacu nk'abanyarwanda ni ya modoka ibibazo byose gakondo ifite birangeraho birakugeraho ntago biza kurango nuko Freeman ari we wakagombye kubigwaho cyangwa se niwe mubi ntago ari uko umwamikazi Delphine ari we biza kuza kugwaho ntago ari uko ari intare Anastase cyangwa se umwamikazi Brigitte twese biratugeraho bitajonjoye ariko noneho kubera ko abenshi mu banyarwanda dukomeje kuguma muri za ndumuhutu ndumutwa ndumututsi ndumu bya bindi byose bakunda kuvuga biba bidafite 12 kuri jyewe ni ibintu bito cyane twitaho tugaha imbaraga nyinshi kurusha guha imbaraga ihema rya Kanyarwanda kurusha guha imbaraga gakondo umurage duhuriyeho twese so kuri jyewe umuti uyu munsi nukongera gusasira neza gakondo ihema rya bene Kanyarwanda tukongera tukarishinga iri hema niho tubasha none no kubaka umuryango nyarwanda uboneye muri uwo muryango nyarwanda utubazo twose dufite batuvuze neza kandi babivuze mu buryo rwose bwumvikana mu gihe iri hema rihari twese riradukingira twese riradukingira nta n'umwe riza kureba naba mfite ibibazo ku giti cyanjye umuryango wanjye waba ufite ibyo bibazo umuryango waba ariwo waba ufite ibyo bibazo cyangwa n'abandi bose zutabona ihema nyarwanda ryo riraza kubabona ryose kuko ritwikiriye twese nk'abanyarwanda niyo mpamvu hano ku mutware turi kureba turi kwirukanka kugira ngo twongere dushinge ihema nyarwanda niryo twita gakondo iri hema nyarwanda turaryuba turongera turishinge gute cyane cyane ko twamaze kubona yuko ntaho riri akakanya umusingi waryo warasenywe ariko nta nubwo ari no kutarigera ryaranagurishijwe nta n'iryo tukigira turi mu ihema dutijwe n'iritezanyo kandi ryakagombye kuba ari iryacu so ibi bibazo byose dufite akakanya nk'umuryango nyarwanda ufite akakanya ku giti cyawe ni ingaruka z'uko utakiri mu ihema nyarwanda ryakagombye kuba rigutwikiriye gakondo yawe ntayo kigira uri kwandagara hirya no hino ku isi nta hantu ushobora kwikingira naho wikingiye bakwibutsa ko uhikingira umunota umwe wundi ukavuga uvuye aho ngaho so ndabashishikariza jyewe ko umuti wa mbere nyambere
ni ugufata ubushobozi ubwenge imbaraga igihe tukongera tugashinga ihema nyarwanda tukongera tukisubiza gakondo yacu nitumara kwisubiza gakondo yacu ibyumba byose dukeneye biri muri gakondo ibintu byose bikeneye muri gakondo mu gihe twamaze kujya mu nzu ibibazo byinshi bizahita bikemuka nibidakemutse noneho tushobora kuvuga tuti okay twaye dufite noneho ibi bikomere tumaze guterwa n'aya mateka twanyuzemo mu gihe noneho twageze muri iri hema nyarwanda muri gakondo ni gute bizadufasha kubikimara kuko noneho nta n'umwe uzaba uri kubirebera hanze twese tuzaba turimo nta n'umwe uzavuga ngo ni njyewe genyine bireba bizaba bigaragara ko n'abandi biri kubareba ntago uzibona ko ari wowe ikibazo ahubwo ikibazo kizaba kibaye cy'umuryango nyarwanda so rungano ababyeyi mudukuriye abadusaziye cyangwa se bari kwigendera ndagira ngo mbasabe kandi mbivanye ku mutima ngo twite kuri gakondo twite ku muryango nyarwanda twite kuri iri hema nyarwanda ibibazo byose dufite ibyinshi bizikemura ubwabyo jewe niko nemera mu mutima wanjye kandi biranagaragara mu mirimo myinshi itandukanye tuba turi gukora uyu munsi niba ufite ikibazo cy'ubukonje uri nko mu buvumo izuba rikaba ryishe environment cyangwa se ahantu re naho hashobora kuzana ibibazo va mu buvumo ujye ku manywa y'ihangu ahantu hari izuba udakeneye no kujya kwingingira izuba riragushyushya ku kanya ni hehe uri uyu munsi ugeranyije n'ibibazo urimo hari ubwo ahantu ubwaho honyine uri hakuzanira ibyo bibazo urundi rugero nabaha nkunda nanone gukoresha abantu bari mu kiraro kirimo amase umwe akandagiye mu mase undi rwose ari ahantu hatari amase wa unanambaye neza nta mwanda n'umwe ufite kuko twembi turi mu kiraro umwe ava mukandagiye mu mase ugahita ubona ko yanduye afite amase ariko nanjye mvamo nambaye neza meze neza wanyegera ukumva ndanuka nkuko wa wundi ufite amase anuka turi bamwe so uyu munsi ihema urimo rimeze gute cyane cyane wore mu ihema ry'abanyamahanga cyangwa se aho noneho abanyamahanga aribo bagucumbikiye ibibazo byose ufite ubishyiraho kasi paradara ubishyiraho ugenda ushyiraho turiya duhoma tuntu duhoma ibikomere urahoma ukomeje guhoma uri guta igihe kinini uhoma nta nubwo ugitekereza ko utakagombye kuba uri guhoma ntabwo ubitekereza na gatoya niba ariko uyu munsi tumeze tukaba tutabitekerezaho mumbwire namwe uyu munsi tugiye guhoma ibibazo bya Freeman ejo duhomye ibibazo bya Olive umunsi ukurikiyeho duhomye ibibazo bya Brigitte ubundi tugeze kuri Delphine ntabwo tuzabivamo ariko noneho niduhindura noneho iryo hema tugakoresha ihema ritari kuva ihema ridafite ibyo bikomere ihema ridutwikira twese nta muntu uzanyagirwa ibibazo byinshi bizahita byirangiza ubwabyo so kuri jyewe umuti ni uguharanira gakondo bikajyamo imbaraga nyinshi n'ubwo bwose noneho n'ibi bibazo bindi nabyo tugomba kubyitaho ariko gakondo aka kanya iri hema nyarwanda niryo kuri jyewe uyu munsi ngomba gushyiramo imbaraga nanabashishikariza ngo muze dushyiremo imbaraga kuki ugomba kujya kwandagara cyangwa se kwandara mu ihema ry'abandi kandi ufite ihema ryawe avuga ngo iri ni iryawe dukemure ako kabazo cyangwa se icyo kibazo kandi ntabwo ari ikibazo cy'umuhutu umutwa cyangwa umututsi ntabwo ari ikibazo cy'abari hanze y'igihugu gusa n'abari mu gihugu kirabareba ni ikibazo gikomeye ni ikibazo kandi kinoroshye mu gihe ibintu byose tubizanye mu mucyo tukagendera mu kuri tukabwizanya ukuri tugakorera mu kuri tugakora dufite urukundo rw'umuvandimwe uwo ari we wese atari uko tuva indimwe
tukongera tukizerana. Niba hano hari ibibazo, nkaba nakwizera ko uje tuje gukemura ibibazo hamwe. Niba hari undi muvandimwe, hari undi muryango ufite ikibazo hano cyangwa ikibazo hari cyangwa ikibazo hariya, tukagirana icyizere hagati yacu ko tuje gukemura ibibazo, tutaje kongera ibibazo bihari, bizashoboka. Kandi nibyo uyu munsi turi hano kumutware. Twishyizeho umunsi ntarengwa wo kuba twagerageje gukemura ibibazo, gukemura ibibazo byose tuzi ibyo turi gukemura, tuzi ibyo turi gukemura. Uyu munsi tugeze ku munsi wa 353. Nayira mbibabwire ejo twari dufite iminsi 357. Nkaba ndi kukubaza, nifuza no kubaza buri munyarwanda wese uri kutureba, uri kumva iki kiganiro cyiza kigamije gukemura ibibazo dufite. Ufite iminsi 356 isigaye muri uyu mwaka. Nuruhe ruhare ufite? Nuruhe ruhare ugomba kugira? Itafari ryawe ririhe? Niki ushobora gukorera umuryango wawe? Wihereye ugakora umuryango wawe, komunote ndetse n'igihugu, kugira ngo iki kibazo kibikomere dufite nk'abanyarwanda tukirangize. Kugira ngo none ryahema nyarwanda ritwikiriye abanyarwanda bose, ritunganye ibibazo byose dufite nk'abanyarwanda, nawe urigireho uruhare mu kongera kurishinga. Turi kubasaba, ndabasaba mbivanye ku mutima, kandi none nanabwira ngo umwaka uzarangira turi gutanga raporo y'ukuntu twubatse iryo hema, uruhare wabigizemo, uruhare nabigizemo mu buryo rwose bupimwa. Ntituze ngo tuvuge ngo biraryoshye gusa, ahubwo zana itafari ryawe urishyire hariya. Nushaka kuvuga ngo biraryoshye ariko uvuge ati dore n'itafari ryanjye ngiri hano, dore icyo ngomba gukora, dore n'icyo niyemeje gukora muri iyi minsi 356, kugira ngo natwe twese tuzamure iri hema, turizamurire hamwe. So umuti umuravumba ni ukwisubiza gakondo yacu, nibyo ni jyewe nababwira. Muri gakondo ni nka ya harya ngo ni kororokine cyangwa se ni umuravumba, urawonwa n'inzoka na kakantu udashaka gukira, kiza kiri passepartout, niko aba mwebwe muvuga urufaransa mvuga, ni urufunguzo rufungura inzugi zose, ni umuti uza ukica virusi zose. Gakondo yawe, gakondo yacu tuyisubize, nicyo ngicyo numva njyewe nabaha nk'umuti, kubera ko abadokteri mwagiye rwose mwaspecialije mu tubazo, ariko dukeneye kororokine, dukeneye umuravumba uza ukamera nk'uri koza byose, kugira ngo none na twa tundi tutaza kuza kubona natwo tubashe guhita tudukemurira aho ngaho. Ndumva ari ryo tafari jyewe nazana ahangaha aka kanya, niyemeje kuzana, kandi nkomeza kuvuga ngo muzarishyire ku munzani murebe koko ko ibyo tuvuga bihuye n'ibikorwa turi gukora. Kandi nkaba mvuga ngo nanjye mfite iminsi 356 isigaye muri uyu mwaka, kugira ngo nanjye nzavuge ngo dore icyo nakoze ngiki. So ntabwo ndi kubabwira gusa, nanjye nibwiriramo kandi uyu munsi bindi mu mutima, bindi mu mutwe ko uyu mwaka tugomba kugira igikorwa gifatika, ibikorwa bifatika, ibikorwa tugomba gushyira ku munzani, mukavuga muti dore ibi ni bizima cyangwa ntabwo ari bizima, byaratunganye cyangwa ntibyatunganye. Naho numva njyewe nabaha nk'umusanzu, kandi bivugira ku mugaragaro ko tugomba kubereka ibyo turi gukora, kandi twanabikoze. Nanabatumira namwe ngo nimuze dusangire muri uru rugamba rwo kwisubiza gakondo, kugira ngo ibikomere dufite nabyo bibe mu byo tugomba gukemura mu gihe twishubije ihema rya Kanyarwanda. Murakoze. Urakoze cyane Umwami Freeman. Mukanya bo Zoom irafunguye, abashaka kuza kugira icyo batwunganiraho cyangwa babwira abatumirwa bacu beza w'uyu munsi. Mu gihe tugitegereje ariko nagira ngo nanavuge kuri bivuze Umwami Freeman, no kuvuga ko dukeneye ya gakondo izakemura, izamenya daboro, izabanza ikamenya ko ibibazo bihari, ibibazo abaminamikazi bose bavuze byerekeye ihahamuka, byerekeye ibikomere, byerekeye uburyo umwanya w'umupapa cyangwa umuryango muri rusange wahindutse, uburyo kubera guhungeta abantu babaye bari nk'inkingi mu muco w'Abanyarwanda, bari nk'inkingi cyangwa no ku nibibazo twagize bitandukanye, kumenya ko hari impinduka byagize, hari impinduka byagize mu muryango nyarwanda. Dukeneye gakondo imenya izo mpinduka, gakondo imenya uburyo ikemura izo mpinduka, cyane cyane nko kugira
institution cyangwa uburyo bwo kuvura bwo kumenya izo ndwara cyane cyane zifata ubuzima bwo mu mutwe ibyo bikomere bikeneye kuvurwa dukeneye gakondo isigasira umuryango kugira ngo iwusenye umuryango nyarwanda twabonye ko nk'uko ngabe Anastasia bisobanuye hari ibintu byinshi byatumye umuryango nyarwanda uhindura umujyo niba ariko nabyita uhindura urugendo uko rwagombye kugenda rero dukeneye gakondo tuzabasha gusigasira umuryango kugira ngo tuwusenye umuryango tuzabasha kubaka urubyiruko kubasha gufasha urubyiruko gukemura ibibazo aho kugira ngo turutere ikinya kuko urubyiruko nta ndwara urubyiruko gusa n'abanyarwanda muri rusange bibera mu kinya bya bibuye basunika ugasanga abantu babaye mu macano bafite ibirangaza byinshi dukeneye gakondo ireka gutera abantu ikinya kugira ngo batabona ibibazo uko bimeze noneho babyirengagize dukeneye kuvanamo cya kinya abantu bakanywa wa muti ushaririye nk'uko umwami Freeman yavuze ibyo two tubazo twose tugakira rero dukeneye gakondo imenya gusigasira abanyarwanda bose nta vangwa na rimwe ribayeho ndagira ngo rero nasome nanone commentaire hari commentaire nyinshi zaje hari abantu benshi bavuze ku byo umwami Anastasia yavuze kare Noel Yan, Rosine Sekamonyo, Radio Live, mwatubwiye ko communication hagati y'abana n'ababyeyi ni ngombwa. Nibyo umwami Anastasia da communication très importante mu muryango. Radio Live. Avuze ngo bravo Anastasia, la communication entre parents et enfants et même les grands-parents intergénération. Selende levier zizasana imitima yakuvuga ko uko kuvugana cyangwa uko kumenyana amateka y'abandi mu muryango biri muri bimwe bizatuma umuryango hari wiyakira cyangwa ukemuka uzazana ni nkingi mu nkingi hanyuma umwami kazi Denise Mikanya yavuze ngo abana benshi bihakanaga ababyeyi mu mashuri bakavuga ngo ni ifubyi kuko ababyeyi babo babaga bafunze iki ni bya bikomere cyane umwami Anastasia uzavuga ipfunwe ryapfunwe ryo kuvuga umubyeyi njya ntekereza umubyeyi ufunzwe umubyeyi waburiwe irengero umubyeyi utazi uko byagenze umubyeyi bahungese wa mwana akagera igihe cyo kugira ipfunwe ryo kumuvuga akagera ipfunwe ryo kuvuga ko afite umubyeyi cyangwa kugira ngo hatagira umubaza aho ari ni ikibazo gikomeye cyane nk'ibi umwami kazi Denise avuze abana bagiraga bakagira ipfunwe ryo kuvuga ntabwo bavuga ngo bababyeyi abamama abana babaga bafite cyangwa n'ubu bagifite nzamugwa inyuma ni bya bikapu batwara bagemuye Disney Atlanti ntago wajya ku ishuri nka bimwe mwaze muvuga kare mwese uze wakerewe cyangwa uze ufite stress cyangwa ugite nibakubaza se byagenze gute ufite ikihe kibazo ko wigunze biri gupfira he uvuga ati buriya iyo mvuye aha cyangwa muri UK nimba mfite nzamugwa inyuma mba nagemuye byateye ibikomere byinshi cyane bitandukanye umwamikazi Esperance M avuze ngo erega ibyo wacu n'agahomamunwa koko nk'uko umunyarwanda abyita ariko icyiza burya abana baba bafite en esprit clair bivumburira ukuri sinkabakiru bitobera ubwonko sinkabakuru bitobera ubwonko abana bafite ndibaza umwamikazi Esperance avuga ko abana bagira hari vulnerabilite zitandukanye cyangwa ko baba bakeneye kumenya ukuri ku bintu uko bimeze kugira ngo bamenye n'uko babyitwaramo umwamikazi Rosine ngo ibinyoma ntaho bitugeza kandi touta biramenyekana mbo hano hari ndabona hari chat mwamiri gukora hari muri kuganira ni byiza cyane rwose murakoze cyane mwese mukomeje kubana natwe mukomeje kutwohereza ubutumwa
Mwaze muna ganira ku byerekeye umico cyangwa guhana abana kubavugisha kubahakala hari ibintu byinshi cyane hari chat rwose ri interesa hari ibintu byinshi muri kuganira ni by'agaciro ko twica tuganira hari n'ikindi kintu buriya tutajya tunatekereza hari nuko kwicara tuvuga kuko hari ibintu tutajya mu muco nyarwanda ni byayo ndi tugenda duhindura hari cyangwa tugenda tugendana n'iminsi uko imeze hariho ibintu tutaganiraga kwicara ngo uvuge ngo numva ngo ngufite ngo igikomere ngo numva ngo mfite akabaza aha naha ntabwo byabagaho cyane rero ni umuco mwiza tugomba gukomeza kugira ngo tuvuge kuko ibyo bibazo by'umuryango nyarwanda tubone n'ukuntu tubikemura ndagira ngo rero batumirwa beza mudufashe mbere yuko hari niba nta bashyitsi bari bwinjire muri salo baje kugira icyo bavuga turi bugane ku musozo ariko nagira ngo mubanze mubwire cyangwa mutubwire mutuganirize kuri cya kibazo umuvandimwe muri chat yari yatanze ibibazo ni byabaye byinshi ariko hari kimwe nari nabasangije cyatanzwe na Bwenge Jean Bosco ngo none mwafasha iki abanyarwanda baguma gucanamwo bafatiye kubwicanyi cyangwa ihohoterwa byabakorewe muri 5973 n'ubu ngubu abo abanyarwanda bagumana gucanwamo babifatiyeho n'iki mwababwira ndagira ngo umwami Anastase mumbabarire ambasire on a spot mbabwira ntimugire ikintu mutubwiraho hanyuma n'abamikazi niba hari icyo bashaka kubivugaho namwe muratubwira karibu umwami Anastase ijambo nibya mu ncamake gira icyo ubitubwiraho Yakoze. Urakoze umwamikazi Delphine yewe isubizo ndi butange wenda ntabwo kiri burambirane cyane kuko Freeman yabirezimye yabivuze muri make cyane mu ncamake abyerekeza ko byose biri kuri gakondo igisigaye ni ukuvuga ngo iyo gakondo Freeman ahora dukangurira abanyarwanda tuyumva kimwe nuko abo ku mutware bayumva ese aho abanyarwanda bose bayumva kimwe nuko abaharanira impinduka bayumva nge nibwira yuko tugize gakondo abanyarwanda ubu ngubu babuze uburenganzira kuri gakondo yabo ari abari hanze nta burenganzira bafite ari abari mu gihugu bafite uburenganzira bw'igice bwo kuba gusa birirwa bakarara muri gakondo ariko mu by'ukuri gakondo atari yabo imeze nkaho yahawe abandi bantu ni muturage warufite ubutaka bumutunze nta burenganzira kibufiteho ariko butaka gakondo nuko muri make icyo gihe nta yandi magambo wabyita no kuvuga ngo nta gakondo gifite iyo Freeman iravuga ngo duharanire gakondo tunayisigasire nibyo abavuga uwe muntu uri hanze mu bigano bishize twajyaga dukunze gushushanya ko nyine iyo gakondo yacu ni imizi y'igiti cyera imbuto we muntu uri hanze wibwira yuko ushobora kuba unezerewe aho hanze umeze neza ubuze gakondo ntacyo ufite kuko umeze nk'amashami y'igiti nyine kiriho imbuto ariko baratandukanyije igihimba n'imizi we muntu uri mu gihugu ukibwira yuko hano tumeze neza hari ama etage meza imihanda yaraharuwe ibyo byahozeho bizanahoraho ariko niba wumva yuko uryama ugatekana hari abandi banyarwanda musangiye igihugu babujijwe uburenganzira ku gihugu niba wumva kutekanye uribeshya cyane nta gutekanye kuko umeze nk'umuntu wicariye ku kirunga umutiro ni uwuhe umuvandimwe umushimire cyane rwose abaje ikibazo cyiza ati ibyo bibazo byose by'akarengane by'intambara kuva 59 ugafata 73 ugafata 94 kugeza n'ubu nuko yavuze nkoresha amagambo ye rwose umuti nta wundi nuko abanyarwanda twiyemeza guharanira gakondo irimo ubutabera gakondo aho umunyarwanda wese yibona akavuga ati hano ndi mu Rwanda hano ndi mu gakondo yacu ibyo rero bizaharanirwa kuko Freeman yabivuze bizaharanirwa n'abari hanze ariko biharanirwe n'abari mu gihugu cyane ko nongere mbisubiremo
uwe muntu uri hanze ntuzibwire ngo kuba utari muri gakondo ntacyo bigutwaye birakigutwaye kuko nyine uri nka cyagiti kidafite imizi wowe muntu mu gihugu nawe tuzavuge ngo ngo barabari hanze ngo bamwe bazanapfira ntabwo bazapfirayo tibishoboka tibishoboka harimo abari gupfa nyine ikimuntu ko mu gihugu banaho bapfa ariko abenshi bakeneye gakondo yabo kandi bagiye kuyizamo mwitegura ahubwo kugira ngo mubahobere noneho twubake igihugu kizira bya 1959 1973 1994 twubake igihugu kizira akarengane kari mu gihugu ngubu nibyo dushaka kandi banyarwanda nimuhaguruka mwese tuzabigeraho maze tuganire tuvurane ibikomere byadukomerekeje muri iyo myaka yose murakoze murakoze cyane mwa Anastase ndagira ngo mbere yuko nshaka ko mwese cyangwa ubanze udusubize ko hari ikintu komojeho ariko ngira ngo uhite unakomanda uvuga ku kindi kibazo cyaje umuvandimwe wa IB yavuze ngo mwebwe ndumva mumaze kuba abazungu mu mikorere di hano mu Rwanda abagize ibikomere bitemewe na FPR twarabimize bunguri turirire ndese intore ntiganya ishaka ibisubizo do the five ariko ndagira ngo gira ikintu bivugaho mwa Anastase uvuga ngo turi kuvuga tuti tuganire kubikomere hano tubasha kuvuga turi kubasha kuvura na turi kubasha gushakira hamwe ibisubizo ariko uyu muvandimwe wabaza ati twebwe hano ngo intore ntiganya ishaka ibisubizo twe turirende niki mu magambo yihuse mwabivugaho mwa Anastase ndabanza nshimire uyu muvandimwe waje ikibazo cyiza cyane kuko aravuga ati twebwe turababona nkaho mwebwe mwibereye aho ngaho muri kureba bya bintu kwiburaya bigenda n'ibiki byose cyangwa muri Afrika mu bihugu birimo amahoro uko bigenda ariko twebwe turi mu bindi nagira ngo mbere yo kumusubiza mbanze mubwire yuko rwose uwo wavuza ayo magambo ngo intore ntiganya ngo ishaka ibisubizo uwo ayo magambo yavuze ubwayo ni ikibazo gikomeye cyane nkuko umuntu yakubwira ngo ndi kugukandagira ndi kuguhonyora ariko urabujijwe kuvuga yuko ndi kuguhonyora nyarwanda rero wowe uri guhonyora twebwe turi guhonyorwa twebwe tugomba gutaka tukavuga ngo ntibishoboka mwaradukandagiye kuva mu myaka n'imyaka aho bigeze ubu ngubu ntimushobora gukomeza kudukandagira nimuvuga ngo ntidushaka kumwongera kudukandagira ntabwo azongera kuwakandagira igisubizo rero muvandimwe kiri mu maboko yawe shiri ku bwoba yego birashoboka ko imiti turi gutanga ifitanye isano gatoya n'imiti yaho turi ariko niba aho turi nyine iyo miti yarashobotse kukise mu Rwanda rwacu rwa gakondo dushyashya dushaka bitashoboka nicyo nagusubiza na soza mvuga nti rwose niyo mpamvu hano ku mutware dukunda kuvuga ngo igihugu cyiza igihugu kiryoshye nkuko umusaza Rashid mubanaho ngaho ariko ngubu ari mu gihome urabizi igihugu gishyashya igihugu kiryoshye kizaturuka mu maboko yacu kandi birashoboka gusa rero nimuhaguruke buri wese abigire mu ruhare urakoze cyane umwami Anastase ndagira ngo abamikazi nabo Brigitte n'umwamikazi Olive nangwe mugira ikintu mutubwiraho ku kubyerekeye ibibazo batubajije cyane cyane nk'abantu bari mu Rwanda twebwe hano twahawe ijambo turanarifata ariko nk'abantu bari mu Rwanda umwamikazi Brigitte tubwire ni gute ntibumva ntibafite aho bumva cyangwa bamwe bababwira ati vuga ibi ibindi ntubivuge ni gute muri rwa ruhererekane twabonye ni gute babyitwaramo kwa kundi kuko niba umubyeyi uri mu Rwanda adashaka kubwira umwana icyamuhahamuye cyangwa atabasha kugira ngo umwana akabona baramugutaza ni sinzi mu magambo make niba hari ubutumwa
wavuga kuri ibyo bintu kuko uyu muvandimwe ubaje ikibazo aravuga ati mwebwe mwibereye abazungu mwirivugira mwebwe ni nkavuga ati ntimuzi ibyo muri kuvuga twebwe hano ngo nituvuga turirirende ngo hajya avuze ngo kimwifura ngo ntirira ngo ngushaka ibisubizo sinzi mwamikazi Brigitte agira icyo bitubwira magambo make yakoze icyo nahera haraka jambo nashakaga kuvuga kuri biriya yenda uriya wabajije ngo ibyo muri 59 yenda navugaho akantu gatoya ntekereza ko gakondo yacu buri muntu wese agomba kugira gutanga gutanga umusanzu uwo musanzu yenda ni ukuvuga buri muntu wese agomba gukora kandi ibyo ukora nta kintu ushobora gukora kiri gitoya igihe cyose uzumva yuko ukeneye gakondo yawe ntabwo izaza ngo igusange ku ntebe wicaye ntabwo izaza ngo igusange muri saro yawe uhicaye ntabwo ukeneye gukora ikintu kinini ariko igitoya wakora cyakugeza kuri iyo gakondo yawe kandi ya matafari abantu bagira umwe yashyize itafari nawe urongeraho iryawe icyo kintu buri muntu wese yagombye kugira kumva ko ari inshingano ze kandi kikaba atari ikintu bagomba kugushyiramo ukaba wumva ko ni inshingano zawe ufite ugenda ku ikindi gakondo irakorerwa kandi gukora ntabwo ari ukuvuga aho njye nakoze uyu munsi ndahagaritse ntabwo wazamura amatafari numara kuzamura amatafari ngo ntutwikire imvura nigwa irongera bisenyure usange waruhiye ubusa ahubwo hagire abashyirahawe matafari hagira abandi baza ati twebwe turaza gusakara abandi bavuge bati aho tugejeje ubwo tutarageza igihe cy'isakara reka tuwatwikire noneho tugumane bya bintu za mbaraga twatanze ziguma aho ngaho zidapfa ubusa kuri bariya rero bari kuvuga bati mwe mwabaye abazungu ibi ngibi navuga ko ni cya kintu nagereranyije hari urugero nshobora yenda gutanga uyu munsi nigeze mvuga nti hari igihe umuntu aba agiye muri promenade mu ishyamba uvuga uti ngiye nshaka iyo promenade agiyemo y'ingororamubiri ugezeyo ibintu biragufashe ibyo ayo mashami nigeze mvuga ngo yagufashe ashobora kugufata ku maguru ayandi yagukuruye imyenda ayandi yagukuruye hehe ukavuga uti gerageza uburyo bwose uri muri iryo shyamba ibyo bintu byivaneho n'ubundi uragumamo nugumamo kandi n'ibikubitamo hari n'ahantu ushobora kugera wahamagara hakazamo nyiramubande ntiyagire n'ukumvura aho hafi wowe ubwawe ntekereza ko ushobora gukoresha uburyo bwawe twese nzi ko uyu munsi kumva ngo ngiye hariya ngo ndicaye ya box nahoze mvuga ukicaramo ngo i-box niho mfitemo umutekano uyu muntu uvuga ntabwo umuntu kuvuga ngo wabaye umuzungu yenda kubera ibintu umuntu avuga yenda ni uburyo buri muntu wese ashobora kuvuga ati njyewe niyakiriye niba amaze kwiyakira reka da ndicecekera nta kintu mvuga ntabwo ibyo bintu bihagije ahubwo wiyakiriye gerageza cyo ntabwo ari ukuvuga ngo yenda ugiye kujya hariya guhamagara ati nyaboneka banza wiyakire numara kwiyakira bya bintu urebe n'umuntu ubivugisha numara kuvugisha uwo muntu wa muntu ara bya bindi bavuga ngo network ashobora kukujyana ahantu cyangwa ukaba wanavugisha n'umuntu ahubwo ufite na bwa bushobozi bwo kuba ya mapfundo nahoze mvuga ayo mapfundo uzagumiza agira kuri yaguma aho ngaho hari igihe abantu bagira ikiziriko kinyabutatu kiriya kera bazirikisha amatungo noneho ukazirika itungo ahantu riri kuri cya kiziriko ariko iyo washyizeho ikiziriko uba warimise iryo tungo urashaka ko ririsha riri kuri icyo kiziriko niba utanahari wagiye muri gahunda zawe riguma aho ngaho ntirize kurenga aho utashatse ko rirenga ariko iryo tungo hari igihe imvura iza kugwa inkuba zikubite rya tungo riragira ubwoba risimbagurika n'irisimbagurika rica cya kiziriko nirimara guca cya kiziriko biragenda gute iratana nimara gutana ishobora kubona n'ahantu iza kugama iyo mvura noneho ihunge
zangwa zakubitaga uyu muntu rona uri kuvuga ngo ngo bo ngo nta kintu bavugaho nariri yatungwa imvura y'amahindu yakubise irakururi kuruya ica cyakiziriko ikiziriko kirahambuka iba free kuko yari yabohewa ahantu nabo rero bagerageze kugira gute uyu munsi ibibazo dufite biri guturuka ku ntambara twaciyemo biri guturuka ku buzima twabayemo bw'ubuhunzi biri guturuka ku bibazo dukomeje kugira uyu munsi ni ikibazo gikomereye buri muntu wari we wese ariko nimba biri kuba ntabwo twakwicara ngo dutuze ntabwo ibisubizo bizaza ngo bidusange hano twicaye ibisubizo tuzabyishakamo kwanza noneho mu guruko kwishakamo ibisubizo tuzareba ukuntu tuvuga bya bibazo dufite ntabwo nzaguha igisubizo ntazi ikibazo ufite niyo mpamvu communication umwami Anastasia yavuze iyo communication irakenewe ariko ntabwo nshobora nanone uyu munsi guhutaza umuntu utaragera kuri uwo mwanya wo gukomunika kuko ntabwo ari ikintu cyoroshye navuze nti hari umuntu uri muri boxi udashobora no gutinyuka gufungura iyo boxi ngo arebe hanze afungura rya dirishya ariko abo bantu mbaha ndababwiye ngo nukuri hari ibintu mushobora kugerageza mugerageze nka zantuze nka wa mwana utangiye kugenda mwehe kwiheba mwe kumva yuko ahantu muri bakandagiwe hejuru ibi ubuzima bwarangiye hoya hari ibisubizo hari ibintu byashoboka ayo mapfundo dufite uburyo twagira twabafasha gukurura yenda harayacika ariko buri muntu nawe arashyiraho imbaraga ze ndumva nta kwi gumana ijambo nagira ngo nsubize ijambo abandi murakoze murakoze cyane umwami kazi Brigitte nibyo nukuvaha no kugerageza no kurwana nk'iyo umuntu ari kurohama ugerageza kurwana ushaka kuzamuka kuva muri kugera kuri hejuru kugera kuri surface no kugerageza rero intare y'abami n'abamikazi muri mu Rwanda muvuga muti ibi ntitubivuga bino tugomba kubinyura ku ruhande nk'uko umwamikazi Brigitte yivuze shaka na mugenzi wawe umubwire gerageza ushake bwa bufasha kuko nzi ko ntago abantu bose ari bipfamatwi cyangwa ntago abantu bose bazagushyira muri kagatebo wibwira ko bashaka kuzagushyiramo igerageze ushaka ubufasha kuko nutavuga nihatamenyekana ko iyo mifatangwe umwamikazi Brigitte ari kuvuga yagufashe nta nutagerageza kuyikuramo cyangwa nutavuga ati mfasha kuyinkatira wimbanemo ntago ubufasha buzaza ntago buziza nango buku ubufasha ntago bufata ku ngufu ngo buze bukwihe ku ngufu ntago bizashoboka niba ugomba gufata iya mbere gutera iya mbere umwamikazi Olive ndagira ngo nawe ugire ikintu utubwiraho kuri gatoya kuri icyo cyerekeye n'abantu batabasha bari ahantu batabasha kuvuga cyangwa ugire ikintu utubwira karibu umwamikazi Olive murakoze ndongera gushimira abambanjirije yewe byose wabivuze hari ariko ati iriya message nayibonye irantangaza cyane atabazungu mpita nibaza ntese abo muri kumwe aho ngaho bemerewe kuvuga amateka yabo ni abazungu ntabwo ari abazungu kuvuga ibikomere waba ufite uko ari byo byose birakenewe kubera ari umuzungu arangirika ari umwirabura arangirika ari umushinwa umuwareva abantu bose barangirika kubera ko twese dukoze kimwe muri bwa bumuntu rero hubwo intore yagatatse igashaka n'ibisubizo hano rero ibisubizo biri kuboneka toramo kimwe ntabwo umuntu akubwiye ngo njya ku gasozi ngo uvuge ngo mfite ibibazo ibi n'ibi shaka umuntu wizeye mubanaho muri iyo nzu kandi arahari hari ukuntu no mu ihungabana twagiye duhura naryo buri gihe tuba dufite urwikekwe baranyumva barambona bara iyo nanone ibyo ni bya bindi bigikomeza ni bya bintu bikomeza kudushyira muri ya mapfundo ni bya bintu bikomeza kutuzirika
shaka umuntu wizeye wumva ko wakisanzuraho umuntu muri kumwe mu nzu nimba ari umugabo umufasha wawe nimba kubera ko icyo kintu nicyo nyine kari agatsiko gakoresha kumva ko nta muntu n'umwe wakagombye kugirira icyizeye icyo rero nicyo tugomba kubaka. Mwamikazi Olive, Mwamikazi Olive turakubuze, ijwi ryahagaze. Uraza mu kanya tusoza hari uraza kurangiza igitekerezo cyawe. Ok, reka twakire Umwamikazi Brigitte tuyishime. Nawe uje ugira icyo utwunganira ku kiganiro twagize uyu munsi, ijambo ni rya Mwamikazi tuyishime. Urakoze Mwamikazi Yanda Musunda ngira ngo basuhuze mwese. Nshimira abatumirwa ku kiganiro kiza batanze, hanyuma nsuhuze abari muri chat. Bavuze ibintu byinshi byinshi bitwubaka, byinshi bigaragaza ibikomere byacu twagiye duterwa n'amateka. Ariko ndagira ngo njyewe mvuge icyo ntekereza ku birebana na uburere n'uburezi. Hari abantu bakunze kugaragaza ko abanyarwanda ngo twagiye turerwa gisirikari, simbizi njye ntago ariko mbibona. Hari n'ikindi kintu cyakunze kugaragazwa cyagaragajwe ko mu burere bw'iwacu ngo ababyeyi bataduhaye kare, ndagira ngo njye mbabwire ko irya kare y'abazungu atari yo igaragaza uburere, atari yo idufasha kuba abana nk'uko bimeze cyangwa kuba ababyeyi beza. Ari aho ngaho nkamwe mwicaye muri Zoom umutima mufite ntawe muba mwaragize mutagira ababyeyi beza ngo babarera, kandi ntago ndajya kwinjira mu buzima bwa buri muntu wese. Nzi ko kugaragaza urukundo rw'umwana ku mubyeyi ntago ari kumuhobera cyane. Tugira abantu bagira buri muco, buri gaho kagira umuco kandi umuco. Ku birebana n'u Rwanda rero njye ndabona nk'abigira ikibazo cy'uko nta kare twahaye abana cyangwa ababyeyi bacu baduhaye, ariko buri muntu mu muryango afite ukuntu baba bamugaragarije uko bamukunda. Hari uwavuze ko twajyaga kwa nyogokuru, abanyogokuru bakaduhobera bakadusomagura bakagira gute. Ubwo rero ndumva mu rwego rwo kuvuga ngo abanyarwanda nta burere bwiza bahawe, icyo ngicyo ndagira ngo tukivaneho. Twarabuhawe rwose, uretse iki kibazo cy'intambara cyaje kikatuvangira. Nta bantu benshi bagiye bagaragaza ko ntabwo ikibazo cyo gutakaza icyizere kubera ko abantu bose baranekana. Nta ufite wo yizeye ngo agenda muganyire agenda mubwire utubazo afite, ariko kera abantu baraganiraga bakagirana inama. N'ubu ngubu icyizere nicyo tugomba kugarura. Umwami Bikorwa yatuhaye saro yacu studio umutware, tugomba kuganiriraho kugira ngo twigarurire cya cyizere, tugire urukundo kandi tugaragaze tuvugishe n'ukuri ku bibazo byagiye bitubaho. Mu mirerere ba umwana ukubiswe akanyafu ntabwo umwarimu akubise umunyeshuri ntabwo bivuga ko ari uko abamwanze. Akenshi akanyafu ni ngombwa, ishatima corporelle ntabwo ari metodologie d'enseignement rwandaise, ni ibintu byari enseignement universel, nubwo bagenda babihindura buhoro buhoro ntabwo ari umwihariko w'abanyarwanda. Naho ubundi ibibazo byacu ni byinshi. Ariko Umwami Bikorwa yavuze ati gakondo yacu, kwigarurira gakondo tugasubira mu gihugu cyacu tukagira amategeko yubahirizwa kuri buri wese, urwikekwe rukavaho, nicyo kizadufasha gukemura ibibazo buhoro buhoro. Ndumva ni urugamba tugomba kurwana, ibikomere bizagenda bishira. Imibereho, imibanire y'abagore n'abagabo, kubana mu muryango, abana ababyeyi, ibyo byose burya iyo umuntu adafite aho aba biragoye kugira ngo umuntu agire affirmation de soi. Udafite ahantu uba udafite aho uhagaze, ni ibintu bitera ipfunwe. Rero ntabwo ari ibintu byoroshye. Duharanire gushaka gakondo yacu, igihugu twigengamo. Niyo waba mu karuri ariko uvuga ati aka karuri ndakigengaho, nta muntu wakanyubakiye, ni njye wakishakiye, nta urambuza guriramo ibyo ushaka. Rwose duharanire gushaka iriya gakondo.
abagore babaha abagabo abagabo babaha abagore ipfunwe ipfunwe riveho riveho kandi n'abagore ubu ikibazo twageze hanze abantu bagenda bakagaragaza ko kubahana bishingira ku bukungu cyangwa ku bushobozi bw'amafaranga njye mbona hari ikintu twibeshyaho cyane n'abantu abakene barabana kandi bakubahana ntabwo umugore yakwiterera hejuru ngo nuko yabonye umushahara kera umugore n'umugabo babanaga mu nzu umugabo agakora ubuzima bwe bwose umugore adakora ariko umugabo akubaha umugore ukabona nta kibazo biteye ariko umugore muri iki gihe umugore agira kontra y'akazi y'amezi abiri atatu anatanu umugabo yabagize akabazo gatoya akazi kakabura umushahara ukagenda umugore agahita yiterera hejuru ati mbira mu nzu mbese agaciro k'umugabo kakaba kararangiye akibagiza ko wenda ari igihe babanye nawe adakora kandi umugabo akabyihanganira hari ibintu byinshi ngiye mbona bigenda niba ari intambara yabiteye niba ariko n'ubundi byari kuzagenda no mu gihugu simbizi ariko urukundo kubaka umuryango byagomba gushingira ni ku bukungu nibyo ariko niba dufite ubushobozi mu rugo umugore iyo yinjije n'umugabo akinjiza ubukungu burazamuka umugore yinjije wenyine bagomba kumvikana uburyo kugabana izo za responsabilite abagore rwose mbo ni nke nama nabagira abagabo kandi nabo badakora hari igihe bagira ipfunwe ry'uko badakora nyine ugasanga nabo bahinduye imyifatire mu ngo zabo ibyo byose ni ibintu abantu bagomba kujya baganiraho umwami Anastase yabivuze kuganira mu muryango nicyo cya mbere kishobora kugabanya ibibazo bihungabana cyangwa ry'isenyuka ry'umuryango FPR iyo tuyivuze mu nshingano zayo za mbere ikintu byaje igambiriye ni ugusenya umuryango nyarwanda ntabwo ikibazo cy'umuryango ari ikibazo cyabo rero muri kwa guharanira gakondo yacu tugomba no gushaka ukuntu umuryango nyarwanda wakongera ukiyubaka ndumva ariko ngako nagira ngo mvuge ibindi byinshi babivuze nkomeze nshimira abantu batanze ibiganiro murakoze Murakoze cyane umwami kazi tuyishime ariko nagira ngo nongereho ko ibyo muvuze by'uburere no guhana no n'uburezi n'iki nduva ari byo byari muri chat kugira ngo abantu batibazate si ibyo bimivuye n'ibiganiro byari biri muri chat kuko hano mu byo twavuze kwihungabana tuvuga kwihungabana ry'abana ihungabana ry'uruhererekane ubwo rero nagira ngo you know ngire clear ko ibyo ni byavugwaga muri chat ntabwo ari byo hano twavuze ariko ni ibikomere byose nyine bigenda byivangavanga gusa ikintu navuga nuko kubyerekeye uburezi cyangwa uburere twavuze ko hari abarimu bahahamuraga cyangwa bahungabanyaga abana kubera kubakubita no kubita amazina kubabwira nabi cyangwa kubitemeza amazina kumwe babitaga nicyo twavuzeho ngira ngo icyo ngicyo ngire nyisobanure ibindi numva ari ibiganiro hari byabaye muri chat byo kuvuga amakare nabyo twabivuzeho cyangwa ko habana affection twabivuzeho tuvuga ko tugomba kuba sinzi uko navuga mu kinyarwanda kwa emotionally present nuko ko abana tukabereka ko duhari kuko n'iminsi yahindutse kera nkuko twarezwe uretse ko natwe hariho ababashije kugira yake y'ababyeyi bakaba bakegera n'ababyeyi kubari babafite cyangwa barezwe nabo rero twavugaga mu rwego rwo kuvuga ngo umwana ntago umwana basho umwana kuguhobera ntubishake ni sense ka twabivuzemo kandi umwamikazi Olive ari kuvuga ati mu muryango nyarwanda cyangwa dukura nka bimwe nyine bavuze muri chat avuga mu kwa sogokuru kwa nyogokuru hariho ubona umwana atarabonaga papa we cyangwa mama we batahoberaga cyangwa bamwegereze bamuvugisha muganirize ariko hakaba bafite ba nyirakuru ba nyirasenge abaturanye abantu benshi cyane bari bahari ariko ubu byarahindutse turi mu tuba ahantu usanga nduba wenyine n'abantu nka babiri bawe gusa ubwo rero niba ari rwo rwego twabivuzemo ngira ngo icyo nacyo gisobanureho hari n'isinzi cyitumvikanye neza ariko tuvuga ngo umwana cyane cyane muri iyi minsi turimo bishobora ko ari n'ibintu byagombaga no guhinduka n'ubundi cyangwa muri aya mahanga turimo
nuvuga ko umuco nyarwanda hari ahantu hari inkuta washyiragaho tugomba gukuraho nk'umwana ara nko muri aya mahanga mwana kamema bashaka kumubwira cyangwa nta nubwo bashaka bikeneye ushaka no gukenera biratandukanye abakeneye ko umuba hafi ukamubwira twatuga mu twiza ukamuhobera ukamuba hafi ukagira gute rero niyo nirwo rwego twabivuzemo ko bituma umwana yishima bituma umwana aba epanuye bituma umwana agira rwa rukundo ntabwo twavuze ko kutabona kare cyangwa kugira gute bituma uburezi cyangwa uburere bupfa ariko ni bya bintu byuzuza ya shusho y'umwana bya bintu bishyigikira ya shusho y'umwana muri ya mvirano marimo cyane cyane mu Rwanda bishobora kuba wenda bitandukanye ariko nta kugira kuba emotionally present cyangwa kwerekana amarangamutima ntabwo ari by'abanyarwanda gusa cyangwa by'abazungu gusa ahantu hose birakenewe ariko numva ari urwo rwego twabivuzemo kugira ngo tube hamwe tube hafi y'abana bacu tubumve tubarebe tubisangeho batwegere nako tubegere murakoze cyane rero bandi kazi n'abami ndagira ngo dusoze igihe cyacu cyageze ndagira ngo dutangire nk'uko twakoze ikiganiro dushyiraho umusozo mu magambo makeya ubutumwa bwa nyuma kuri iki kiganiro twagiranye cyiza umwamikazi Olive ndagira ngo ari womperaho udusoreze karibu urakoze cyane mukanya byari bincitse bincikanye yego maze gufata umuriro bira ariko ubwo nari ngeze ku cyizere rero ngewe nsoza nahera ku jambo nyine icyizere twigirira icyizere tugirira abandi icyizere kandi dutekereze ko muri gakondo turi gushaka igakondo dushaka kubaka dushaka gusigasira ese ni bande bazayibamo bazayibanamo bate bazasigasirana bate ibyo ni byo tugomba kureba muri iki gihe turi kuvuga ku bikomere kubera ko babana uko tubafata ubu ngubu nibyo bizatanga ishusho ya gakondo tubashakira ni tugomba hari ikintu uvuze uti emotional present tugomba nyine kujya muri ya marangamutima bakayamenya bakamenya bakiga bwa bumuntu bakiga gusigasirana bakiga gukundana bakiga ko nimba hari ukomeretse bagomba kumurwaza bagomba kumusindagiza bagomba kumuherekeza icyo niyo mpamvu hano tuvuga tuti iyi ntambara cyangwa ubu buzima twagiye tubamo budutera ibi bikomere byose butera abana bacu ibi bikomere byose dutangire tube aware dutangire tubimenye ko ariko bimeze dutangire tubishakire umuti dutangire tubivugeho dutangire nukwivura muri make nukwivura tuvura n'abandi bose ariko cyane iyo twivura tuvura n'abandi tuba turi no kuvura cya gihugu cyacu tuba turi kugenda dusatira ya gakondo ubwo rero nge naho narangiriza murakoze abo twabanye bose nabo ndabashimiye murakoze cyane urakoze cyane umwamikazi Olive ndagira ngo mpe umwamikazi Brigitte nawe umunota adusoreze karibu umwamikazi Brigitte Faro twagize ba Brigitte babiri Brigitte Faro karibu gusoza nasoza mvuga yenda buri muntu wese yakire kandi amenye ko ibyo irimo bikubaho uyu munsi bikomere wahuye nabyo hari abandi mubisangiye ahantu uri ntiwibwire ngo jyewe ngo mfite ibikomere byanjye ntawe nshaka kubibwira nkawe nk'uwavuze ati ubwire nde ntabwo uri wenyine kandi wongere wibuke yuko hari amaboko afunguye ashaka kuguhobera hari amaboko ashaka kugufata ngo aguhagurutse ahantu wikubise hasi udashobora kwihagurutsa kandi noneho tufatanyije ngo dushobora gutahiriza ku mugozi umwe noneho ugasanga bya bikomere byacu nkaza nkakubwira ibyanjye ukambwira ibyawe nkakubwira inzira naciyemo kugira ngo nanjye mbihagurukemo ugasanga yenda bishobora kugufasha
Uyu munsi rero aho numva ibyo bikomere byacu tutabipfundikira ngo twumve yuko tudashaka kugira ngo tubisangize abandi, ahubwo noneho tubisangizanye twumve ikintu twakora dufatanyije, ngira ngo abishyize hamwe nta kibananira. Kandi aho muri ikintu na uyu munsi nashimira buri muntu wese uyu munsi ukiriho imbaraga washyizemo, uko kuntu ukomeje kugenda uhambira izo mvune ukazigendana mu butwari bukomeye. Icyo gipfuko turashaka kukivanaho, imbago tuzijugunye, urambura uzasanga ya mvune yakize, ayo mapfundo tuzagira tuzayapfundura kandi tuzabigeraho. Murakoze. Murakoze cyane umwamikazi. Ndashimiye buri muntu uwo ari we wese watanze iki kiganiro. Mwakoze muri bitangaza. Thank you so much. Urakoze cyane. Ndagira ngo duhe n'umwamikazi tuyishime nawe umunota adusoreze. Sinzi niba hari ikintu mushaka gusoza. No? Okay. Murakoze. Ndagira ngo nkomeze nshimire ikiganiro. Nshimire umutumirwa mukuru bazina banje uvuze ko hari amaboko arambuye. Twese tugomba kwibona kubona uwo tugana kugira ngo adufashe kuva mu bikomere twanyuzemo. Nkangurira Abanyarwanda bumva bafite ibibazo kugana kugana abaganga dufite. Mwamikazi yandamutso kuri iki kiganiro cyanyu, abantu babohokere kuvuga ibibazo byabo kubera ko kuvuga birafasha biravura. Murakoze. Urakoze cyane umwamikazi tuyishime. Umwami Anastase namwe ndagira ngo mbahe umunota mudusoreze. Karibu. Urakoze cyane umwamikazi Delphine. Nanjye mu gusoza ndagerageza kuvuga bikeya kuko bagenzi banjye ndabashimye cyane babivuze. Mu gusoza munyemerere mbanze mu butumwa urubyiruko rwacu ari ruri mu Rwanda cyangwa se hanze rudafite amahirwe yo kuba rufite ababyeyi. Bana bacu bakundwa, mwebwe mwabuze abapapa, mwabuze abamama, abenshi ndavuga abenshi kuko hari abababuze kubera uburwayi, ariko abenshi ndabizi bababuze kubera ibibazo by'u Rwanda, ibibazo mutigeze mugiramo uruhare. Turabihanganishije. Niyo mpamvu iyi gahunda y'ibi biganiro byo gusana imitima, byo kuvuga ku bikomere abantu bahuye nabyo, cyane mwebwe nyine mutigeze mugira uruhare na busa mu bikomere mufite. Turabihanganishije, ariko tunabasabe muri mwebwe harimo imbaraga pe, harimo imbaraga zisinziriye. Nimuzibyutse kugira ngo mwongere mwigarure icyizere. Mwumve Umunyarwanda aravuga ngo kubabara siko gupfa. Namwe mwarababaye, mwarakomeretse, ariko nimwihangane muhaguruke, mwumve yuko zambaraga mufite kuzikoresha bishoboka. Birashoboka rero, mubanze muzikoreshe mwiyakira, mwumva yuko ibyababayeho ntabwo ari ijuru ryabaguyeho. Ibyabayeho ntabwo ari byo mwakwifuje ko byaba, ariko byarabaye. Nimurebe imbere rero, maze mushake uburyo izo mbaraga mwazikoresha kugira ngo mwiyubake. Mbwire ababyeyi, abapapa cyane cyane kuko uyu munsi bari bambwiye ngo mvugire abapapa. Abapapa rero nababwiye ndongera mbigarukeho, ariko n'abamama namwe munyemerere. Mbere yo kugira icyo mbavugaho, mbaze mbashime cyane muri ibibazo byose twavuze. Mwabaye intwari mu kuri kose. Abamama mwareze abana muri mwenyine mu Rwanda, hanze mu mahanga. Yewe ntabwo narangiza ntavuze abamama barera abana mu mashyamba ya Kongo. Rwose Banyarwanda aho muri hose, nimugire umutima w'ubumuntu. Mwumve yuko kuba hari Abanyarwanda bari kubyarira mu mashyamba ya Kongo, ubundi ibyo ni umwihariko w'inyamaswa. Rwose buri Munyarwanda aho uri wumve ugize isoni n'ipfunwe ryo kuba hari Umunyarwanda ubu ngubu uri kubyarira umwana muri Kongo mu mashyamba, akavuka agakura bashobora gusazira mu mashyamba. Gira icyo ukora kandi birashoboka. Aho ngaho uri i Kigali, aho ngaho uri mu ntara y'Iburengerazuba, iy'Iburasirazuba, iy'Amajyepfo, hari icyo ushobora gukora uri mu Rwanda hose, nawe uri mu mahanga.
ajya nkubwira ikintu kimwe abenshi muri mu mahanga abo bantu bari mu mashyamba ya Kongo mwari kumwe nabo muzi ko ari inzira karengana muzi yuko mubari mu mwenda wo kuvuga ngo twebwe twagize amahirwe yo kuba tutakiri mwari mu mashyamba mubari mu mwenda wo kuvuga ngo ko mwadusize inyuma muri kutumarira iki mwazirikana ndangire rwo mvuga ngo bapapa rero rwose mwokagira imana mwe ni mukora ibiganiro hagati y'abana banyu n'abo mwashakanye nimugira ibiganiro ku kintu cyari cyo cyose kibaye nimuganire nimuganire nimubikora mwarashakanye abana bazaboneraho urugero rwiza gutyo bizarinda ibikomere mu muryango bizagabanya ibikomere mu rugo mu gusoza navuga nti ibiganiro nk'ibi Delphine uri muganga nta munyarwanda numwe utakwibonamo ku buryo umwe cyangwa ubundi komereza aho ngaho rero kandi nshimire na studio umutware nanashimire nabo uyu munsi twafatanyije kuganira rwose nongera kuvuga nti ibiganiro nk'ibi birakenewe atari ku mutware gusa ahubwo birakenewe no mu Rwanda hose birakenewe kandi abari mu Rwanda mujye mutari mwabibona nk'ibi ngibi aya mahirwe mutari ayabona nimurebe ibi biganiro ku mutware mubikurikire mubivanemo amasomo yo gusana yo kubomora ibikomere murakoze cyane murakoze cyane umwami Anastase umwami Freeman nawe ndagira ngo umunota udusoreze karibu murakoze umwami kazi Delphine nanjye ndagira ngo rwose ndangize nk'uko Anastase avuze ndagira ngo njye mbashimire rwose mbashimire mbivanye ku mutima mbabwira ngo uyu mwaka w'2022 ni umwaka w'ibikorwa byo kongera tukubaka gakondo tukubaka ihema ry'abanyarwanda ihema rigomba kudukingira kugira ngo ibikomere byose dufite ibibazo byose dufite by'ingeri zitandukanye tubashe kubikemura nkaba nanjye rwose nasaba buri munyarwanda aho muri aho uri hose waba uri mu ishyamba waba uri mu gihugu waba uri hanze waba uryohewe aho uri hose ndagira ngo usabe ngo uzane rya tafari ryawe zana rya tafari turikoreshe zana rya tafari twongere twiyubakire gakondo twiyubakire umurage wacu twiyubakire rya hema rya kanyarwanda uyu mwaka urangire buri munyarwanda hari igikorwa koze by'umwihariko bijyanye n'ibikomere turangize nk'abanyarwanda dusigasiranye mu bikomere dufite kandi utarebye ngo uyu nuko ari murumuna wanjye nuko ari mukuru wanjye nuko ari umuvandimwe tugira icyo dupfana ibyo ntitubirebe ndumva araho narangiriza kandi nanashimira intare abami n'abamikazi mwese mwakurikiranye iyi gahunda ngo nimuze muve inyuma ya televiziyo muve inyuma ya za radio muve inyuma ya za social media namwe muzamure amashati tujye mu kazi murakoze kandi murakarama murakoze cyane umwami Freeman ndagira ngo nanjye nshimire cyane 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 abatumirwa bacu badufashije batwijeho ubumenyi bwinshi cyane kandi bw'ingirakamaro hari ibintu byinshi cyane duhura nabyo cyangwa ubuzima tubamo hari ibyo tubona cyangwa twiyumvamo ariko ntitumenye aho biva ntitumenye nuko tunabana nabyo rero mwakoze cyane ndagushimiye umwamikazi Olive umwamikazi Brigitte umwami Anastase ndabashimiye ko mwabaye abatumirwa baciye munsi kandi bashimira ibyo mwatugejeje ushimiye n'umwamikazi Brigitte tuyishime nawe waje kutwunganira shimiye n'umwami Freeman twafatanyije kino kiganiro nanashimira studio umutware kuri iri jambo mwaduhaye twashoboraga kubona ko dufite utubati twashoboraga kubona ko dufite utubati tumwe imfunguzo zatakaye utundi zavunikiyemo ariko tudafite aho tubivugira nk'aba muvandimwe mu Rwanda bavuze ati twebwe ntaraho dufite tuvugira twe dushinjagira dushira nta kundi rero twashoboraga kuba dufite ibyo bikomere naho ntitubona aho tubivugira rero ndashimiye umwami Freeman nshimiye na studio umutware ko waduhaye ijambo shimiye n'abavandimwe twabanye abami n'amikazi muri kuri Facebook abari kuri YouTube n'abari kuri WhatsApp mwese n'ibitekerezo byanyu mutwihangane ntabwo twabashije kusoma byose ariko turabashimiye cyane ko mwabanye natwe kandi ko buri gihe mukomeza kutuba hafi uru rugendo rero nk'uko mumaze kubimenyera
n'urugendo gukira ibikomere ntago tuzakira mu munsi umwe n'urugendo turimo ariko kubera ko turufatanyije kubera ko tuzi ko hari bagenzi bacu bashaka kudufata akaboko umwamikazi Brigitte aho zavuga ati nibimifatangwe gufashe cyangwa niba uri ahantu gerageza uhamagare ku ubufasha rero ndagira ngo mbashimire mwese dukomeje kubana ngira ngo nashimire abaganga mutajya mubona hano ariko badufasha mu gikari badufasha gutegura iki kiganiro badufasha n'akandi kazi dukora kerekeranye n'ibikomere no kwivura ibikomere ndabashimiye cyane namwe murabagaciro shimiye na buri wese intambwe atera muri uru rugendo kumenya ko hari ikibazo cyangwa kumenya ko hari igikomere kiri ahantu ni kimwe kugira icyo gikoraho ni ikindi kubona ubufasha uba wagombye kubwaka rero shimiye buri wese kandi ngira ngo nakomeze kubashishikariza ngo mukomere uru rugendo turimo tuzarusoza kandi tuzarusoza kigabo iki rero cyari cyo kiganiro tugira tuganira ku bikomere twatewe n'amateka yacu kiba buri cyumweru cya mbere cy'ukwezi hano kuri studio umutware ku isaha ya 12 Kigali isaha y'Kigali ndabashimiye rero ange twari kumwe uyu munsi ni Delphine Yandamutso wabagezaho iki kiganiro nkaba mbashimiye naho gutaha Imana ibarinde.